ni namba uno yiryo nino ndacyari wa musobanuzi umuceye utunganye ukomoka ku ntumwa banyita Rocky Mambo Flipi kano kari mu gasozi ratwirebera agahinde ku mwaka akaganda kasotse cy'icyumweru bimeza bite rero nyuma ya FE ari kumwe na Sean Paul bakubwira bati give it to me ge Mambo Flipi hari gende wa filime ngiye kubaye ubwenge kibuka abana bavuze ngo rokamaze iminsi adahari ngo kandi utinduzi kuzakuma nge narakubwiye ngo iyo migani ya kinyarwanda yose narayivuguruje nge igihe cyose nagendera n'icyo nazira ngaruka nyica magini bimeza bite rero none bari abana babavuga bari abana n'ubuvuke nge nduburere kandi uburere buruta ubuvuke bari abana babavuga ni ingoma nka binduru kandi nandurirwana ni ingoma nge ubundi ndi yango mitwika Mambo Flipi ivo e tureba krishi gatatu Eretic Roshan Priyanka Chopra ibyamamare byo ni byinshi bimeza bite rero reka twumve Sean Paul nakubwiye ngo filime yahuye na Rocky agaho kaba kahuye n'umunyutsi agaho kahuye n'umunyutsi bimeza bite Yeah, give it to you niko karirimbo kabagereho abari hanze mubaguka nakubwiye ngo uyu munsi ni pari turarya show uyu munsi ngiye kwica magini ubundi narakubwiye ngo uyu mwaka wa veni veni tugiye kwica magini noneho mbereke ko burya nta n'umwana unyara ku kabari misenseke nta mwana unyara ku kabari ya keyifu iyo ari kumwe na Sean Paul abari hanze mubanguka bimeze bite ifu iyo Mambo Flipi Give it to you girl Sean Paul Kirebera Akiswe krishi gatatu Ejo bundi nabaye rimwe ko imiriga ya Bakubita kabiri krishi rimwe Nagwa krishi kabiri Iyi ni gatatu Give it to me girl Mambo Flipi You ever met a dude you can't get out your mind You go to sleep he in your dreams he with you all the time This Ninja nayo kubwira turahura n'umuhungu wawe ndutabasha gukura mu bitekerezo Tiffany she said he was her dude I said is that a fact She said I let him go and play but he always come back Ati ninja rutse kubabagira ambwira tu umusore muri kumwerega ni sheri wanje Ba namuretse ngagenda banca inyuma ariko nubundi birangira ngaruki Ariko bashaka kunsenyera Mambo Flipi I wanna rock your world Mambo Flipi Kano kani makabajere wa mwese Rocky Yeah Uri tayari turebe krishi gatatu Na kumbia ngu yumonsi turiruka na majini Sige ni chana alien DJ Bullet in the cruise Aho kuni mirongu ine No matter what that got you Okay Give it to me Give it to you Yeah give it to me Give it to me Give it to you Give it to you Come on Give it to you Come on Give it to you Give it to you Fabulisi mahukonda kuruzi Yake Mambo Flipi Izi ni za filme zisobanuranywe ubwenge Zisobanuranywe disipurine Zisobanuranywe ubunararibonye Izi filme zisobanurana n'amafaranga noneho Ntago ari nk'abana basobanura batanari Ubundi bari abana babari Yoke Mambo Flipi Zisobanurana amashuri Zisobanurana n'ubwibone noneho Ndatwika Ubundi ndumwe Jendi n'ingagari noneho Ubundi nge ndumwe Yaba imeze bite nuko dutangiye filime yacu Rocky ndatwika Iyo nuko dutangiye filime yacu Aba ni abagateguye Mwibutsa ku isonga Hari Rocky Entertainment kugira ngo abadiji ibikoresho by'ubwenge bagereho nanone n'uruhare rwa United ifatanije na True Art Entertainment nayo wa musanzu wa usanzwe ukawutangira igihe kugira akazi tugasubize ku murongo bari baragatesheje agaciro harajemo inkandagira bitabo harimo abana baza gusobanura batariye ewe ga yewe
mwariye mistake that quick ubundi narakubwiye ngo uyu mwaka wa 2020 ubundi nibwo ntangiye gasobanuye ubundi mbere sinakoraga gasobanuye nari nyiri kwishyushya none ibaze ibintu ngiye gukora ibaze yaba nabamenyemo amafaranga ndakubwira ngo muze mwamamaza amakampani akomeye dore aba yaramamajemo ugasanga uruntu uri kunzanira amafaranga ngo nawe ubangize kuri filimi gutya Amitabha Chan baramushimira cyane Nasiruddin Shah baramushimira cyane yakinnye mu gice cya kabiri nakiberetse ni wari debande mu gice cya kabiri Nasiruddin Shah nawe baramushimira cyane nuko tugiye gutangira filimi yacu Music on T series bano bagabo baratwika ya nuko tugatangiye ga filimi kacu abari hanze mubanguka nakubwiye ngi ni ya filimi byibura isoka rimwe mu myaka 200 umusobanuzi ingendi umwe undi musoro umeze nkanjye avuka byibura nka nyuma y'imyaka 200 ku isi bandu umwe none undi ningagari iyi kahani shuru hoyi thi abna uyu mugani watangiye ubwo havukaga umwana witwaga Rohiti wari ufite ikibazo mu mutwe ibitware ibonye mu gice cy'ambere batangiye kutubwira ibi byose ukuntu byatangiye ati inkuru cyangwa se uyu mugani watangiye umwana wararavutse cyera ufite ikibazo cyo mu mutwe ndetse umwana yaje gukura ikumubiri ariko mu mutwe nubundi ugasanga atekereza nk'umwana mu gice cy'ambere mwara ibonye muri ko yimiriga ya ikindi gice cya gatatu krishi uburyo yavugaga imico yabonaga kari umwana ariko yagombaga kwishyura igiciro cyo kuba ari inzira karengane nibwo yagiye ahohoterwa yarakubitwaga nibwo yaje kujya gusenga imana avuga ati wa mana yo kuri umunyembaraga ndakwinginze imana ndakwinginze nanjye makumbaraga zawe ibitwara bibonye muri ako gace k'iwabo umuriro warabuze ariko wamanutse icyogajuru cyamanutse muri iryo joro mu mujyi wabo Rohiti uwo munsi yahuye na Jadu ikintu gice cya mbere ku imiriga narakiberetse ati uwo Jadu yaje guha Rohiti imbaraga ndetse arahinduka ati Rohiti yaragigira imbaraga zidasanzwe aza kwamamara hirya no hino ubwenge yari afite n'imbaraga umunsi umwe yaje kwakira ubutumire bw'umugabo witwara ibonye mu gice cya kabiri uwamutumiye yari umudokteri w'icyamara bitaga Siddharth Arya niwe waje kumutumira Rohiti Mehra bari kuba natumye utegereza cyane bibabaje rero Sonia Mahira umuhungu we Rohiti n'umukazana we baje gupfa ndetse aza kubyara wasigarana kuzukuru bakitaga Krishna ariko yari afite ubwoba ku munsi imbaraga z'umwana Krishna zamenyekanye hirya no hino ku isi bazamumutwara nibwo yafashe umwana ajya kumutuza ahantu mu cyaro cyakore twarabonye mu gice cya kabiri ariko nanone buriya ibigomba kuba byaje kwishakira inzira yabyo binyuze mu rukundo Krishna akurikira urukundo rwe muri Singapore aho yaje kumenyera inkuru y'ukuri kumuca umugongo yamenye ko papa we Dr Rohiti Mahira twari twarabonye mu gice cya mbere yari muzima ndetse yari yarafashwe nk'imfungwa n'uwitwa Siddharth Arya icyo gihe Krishna yaje kuba yarema amateka ubwo yambaraga masike atangira kugenda atabara Krishna abantu batangiye kumwita umurinzi abandi bamwita inshuti abandi bamwita intwari idasanzwe aribwo we yaje kwiyita Krish iyi ni Krish gatatu bimeze bite nimero ni 5 kwa 5 ndacyari umwe ku mubumbe ninjye musobanuzi umwe ukeye utunganye Rakesh Roshan niwe wazanye iyi story iyi filime tugiye kureba aba producer iyi filime aranayidirecting ni papa Erotic Roshan ni umusaza ariko abafite ubwenge mu nshere filime y'ubwenge nk'iyi niba warayikozeho ibintu byose hey hari abasaza baba barateguriye abana babo akandika filime ifite inkuru nziza story y'ubwenge akadirecting akavuga ati reka nyishyiremo umwana wanjye mbe mukubise umurage bimeze bite ndetse nawe director w'amafilime yose y'uyu mwana tutangiriye hano hari uwikuyemo amaraso maraso amufasha kumuvamo aza hakuri nta muntu yakozeho ibi ni ibiki banyarwanda amaraso aza hakuri no iyi filime ushobora kuba rigeze kuyibona ahantu yasobanuye n'umuntu utariye izi filime zisobanura n'amafaranga zisobanura n'amashuri shahu katuri kukanya amaraso yamaze kumuvamo bashyize mu kandi kuma ibyo byagiye birakorwamo hakurwamo ikindi kintu kimeze nk'icyuka cyangwa se nimba tukwakita ikivirusi hari umuntu bagiteye hakunino amaraso y'umugabo tubonye tutabonye isura cyangwa se umugore tubonye akaboko gusa bayakureba umuntu baragenda bayakuramo ikintu cy'ikirwara cy'ikivirusi bagitera umugabo uryamye hano umugabo amaze kumutera icyo kivirusi dore umubiri we ngo urashwanyagurika
yacu dore umubiri ngo urahindagurika. Ibi ni ibiki banyarwanda? Nuko dutangiye filime yacu. Ati isuzuma cyasigeragezwa rya kari icyo ryari rigamije rikigezeho. Ubonone iyi virusi kuni mepelaka shurukarunga igiye kuba yagaragaza itangiriro ry'iherezo ry'ikiremwa muntu. Bega ni virusi igiye gutangiza irimbuka ry'ikiremwa muntu. Uwo bakubise virusi dore ikuntu yapfuye nabi. Ngo ni virusi ikozwe n'uwitwa kari. Kari ni mutugani. Nuko dutangiye filime yacu tuvuye hariya hako nino. Hari abagifite amatara y'agacuma hano waruri kurara yandika cushanye rimo saa y'ijoro buri hari abantu tutaryama turara dutegura. Rega haryama abana basigiwe imitungo kandi twebwe igishoro baduhaye nuko tugeza ku isi bakatubwira ati tukugejeje kuri tere ngaho imenye. Mbega ababyeyi bateguraga nshuti ne baramuzanye mugishe ku isi ati nshuti ngaho imenye se tukugejeje kuri tere irwaneho. Umugabo ntago yigeze aryama Nirohiti amaze gusaza. Mwibuke mu gice cya mbere n'icya kabiri. Nirohiti mehira twatangiye tuzuye mu gice cya mbere rwaye. Aza kugira ubwenge bwawe na Jadu mu gice cya kabiri. Mu gice cya kabiri twaramubonye ubwo umwana we yajyaga kumubohoza hari. Uyu mugabo yari umuhaga mu gice cya kabiri yaramaze kuvumbura computer ishobora kureba hazaza. Iki ni gice cya gatatu. Umusaza ari byari gupima. Afata urumuri rw'itara aruhuza n'akantu kameze nk'agakaramu yakoze. Urumuri hari imbaraga zatangiye kuvamo. Urakoze Jadu. Jadu ni ka kantu kamuha ubwenge. Nanubu nari narabasha kumva rya banga ry'imbaraga zivuye ku mirasire y'izuba. Ubushakashatsi ni bugerwaho ndimo. Buzahindura ubuzima bw'ikiremwa muntu n'ubuzima bw'isi. Wumvishe mu gihe abantu bamwe bari kuvuga bati abantu bamwe tugiye gushaka virusi irimbura ikiremwa muntu nibo dutangiranye. Uyu we ahora areba ikintu cyafasha ikiremwa muntu gutera imbere. Nkuko nanjye mbashakira filime zabavura diyabete zigabanya umunaniro, filime zanjye zongera n'akanyabugabo. Nyine ni filime zirimo byose, zirimo imiti. Ndategura katorori akuri no muzehe yaje gukomangira umwana we papa. Byagenze gute yaje kumangira krishi? Uyu yitwa Rohiti. Nanjye meze neza, umeze ute? Papa, umwana ni umusore turibaba. Mumbare kubakangura. Harabura iminota 9 ngo izuba rirase. Muze muri hejuru muri laboratwari. Mubanguke muzaje kubyutsa umwana we. Tugenda umusaza araduhamagaye. Umusaza ntago ajya aryamara mu bushakashatsi. Buriya abantu bakora ibikorwa by'indashyikirwa mu gihugu mwirwa mubona hirya no hino. Mwe muba muryamye turi kuvumbura ibyo bikorwa. Reka nizere ko imibare yanjye itari buze kuba yibeshye. Umusaza hari ibyo yesitaye hakuri no. Umukazana wavayo n'umuhungu we. Umuhungu we bamwise Krishi cyangwa se Krishna. Wow papa. Mbega papa. Ibi byose ni ibiki? Ni akazi kanjye gakomeye nakoze imyaka myinshi. Ni akazi kagaragaza ko ubuzima buturuka ku mucyo. Ndatekereza ko bwa nyuma na nyuma nabashe kuba nahuza neza ibintu byose by'imibare nkoresheje indorerwamo n'urumuri rugenda zigarura kuba nagarura nanone ibimera byacu. Rero muri urwo rwego naje kuvumbura ino karamu. Iyi karamu ni electronic device. Iyo ibashe guhura n'izi combination yakoze z'indorerwamo ziri hano iyi karamu ihita itangira gukora kwayo. Uni multiply karge ek subject bada igafata rwa rumuri rwose ikaruzengurutse gukoramo beams igafata rwa rumuri kaba yarwohereza ahantu urushike. None se uruvuga imirasire y'izuba dandali kishobora kuba yakongera ikazura ikimera cyari cyarapfuye. Ibaza ariko ikimera cyumye cyabuze amazi. Umusaza arashaka kugaragaza ko kuri izuba nyine rishobora kuza rikaba ryakumisha imyaka. Muzi ari kuvumbura buryo kiryo zuba twajya turikoresha none kugira ngo ryumishe imyaka. Imyaka none igatoha ikamera neza. Imvura yarabuze. Papa ibyo bintu ntabwo bishoboka. Oya uravuga iki birashoboka? Genda abizi neza ye mufunga intoki zanyu mukore kidori bakiri hano. Papa izuba riraje mu rukerera yamasamwe muba mukiryamye atari koroki ko yaje kugafata byagenze uti ntabwo turyama. Nk'ubu turi saa 9 z'ijoro ndi kubakorera imiti sibyo? Muraho musaza ryose wari maze kurasa hari indorerwamo yagiye ashyira hano ndetse hari ikaramu yavumbuye. Iya karamu yanjye ba activated katorori muze gufatira ikaramu. Ikaramu yakoze ubushakashatsi bwo kugira ngo ibimera kwa kundi amapfa aba yarateye ibi byo kurya byarumye. Hari izuba ryinshi iryo zuba ubwo rigeriza ryeza imyaka
atari ngombwa gutegereza imfura wumve nawe ubwenge bw'umusaza yamuhawe no kuri Ariene Ariene yamuhaye ku bwenge ya saza aterekamo hano ugwara umuri rwose uhita ruzenguruka rumaze kuzenguruka muri yakaramu yakoze hari ikindi cyaturutseyo bimeze bite kimaze kuvayo cyavuyeho urumuri rurangije uragenda urahura uruko umusaza yagiye abitegura n'imirasire y'izuba ari kwifashisha cyane twabonye Jadu ko yaryaga imbaraga z'imirasire y'izuba mu gice cya mbere ugwara umuri uragenda rwerekeza kuki uragenda rwerekeza ku kimera ibi ni ibiki urumuri rwerekeza ku kimera cyari cyarumagaye cyarishwe n'amapfa urumuri rwaragiye rugeze ku kimera nyagasani dore umusaza ubwenge afite ikimera kirongera kiratoha ibaze iyi tekinoloji igeze ku isi ntabwo twajya tugira igihe cy'amapfa ibizuba ibimvura ibimera byacu byagiye biba bitoshye ikimera cyaratoshye kimaze gutoha kirashwanyagurika ubushakashatsi ntiburagenda neza uyu mugabo wike mu gice cya mbere ntiyari yuzuye udusigisigi twasigayemo du ni rohita imihira no kaba kakirimo izi mbaraga zari nyinshi cyane ngomba gutekereza ikindi kintu ahari ngomba kubaka filitire ku buryo uriya rumuri ruzajya runyuramo none hakabamo n'ikindi kintu muri iyo filitire kizajya gisigarana imbaraga zidakenewe kuko imbaraga zabaye nyinshi ku kimera nyine hakagenda imbaraga zikenewe zikajya ku kimera papa ubwo ukeneye filitire ifite ubwonko ibasha kumenya urumuri rukenewe n'urudakenewe yego ni filitire ifite ubwonko ubwonko bugirwa n'abantu gusa arayubaka ate Fredegna mera experiment uzabibona cyalo office biro jana hai cyalo cyalo katurori barakwereka abagiye mu kazi muze ari kwibaza ati iyo filitire ifite ubwonko nzayikura he yasigaye abana n'umwana we umwana we yaje no kurongora bibera ahantu hamwe ya muze kureba hano imodoka yapfumutse muze yatobokesheje uriteguye papa hano ni simati mwana we papa ngiye baranze ariko rya pine ejo ryapfumutse kutarikoze ese puriya ari hehe ndaje mukazana wa muzehe avuye muzehe ruhita imihira papa uriteguye yego none se wagiye ukambara tukabona kujya ku kazi umukobwa yibagiye kwambara muzehe arabona umukobwa yambaye ubusa yambaye nka za sireyi kwini njye ariko nambaye koko dobaje iyo modoka hano umukobwa aracyitera ibirungu muzehe dore ukuntu amureba yewe ge ninja abanzaniye mu rugo imodoka hari uri gukora ipine hari uri gukora ipine irebe ni umukazana wa muzehe umusore w'ipine aba amaze kurikora ntabwo ari ngombwa kuzana ijeke imodoka araduterura ndabona witeguye berekeje mu kazi nubwo twese twiteguye reka twigendere umujyi tuwusiga ibara ry'umutuku uyu munsi ntabwo uri bukore kuri sheni ya televiziyo se uyu mukobwa ni umunyamakuru katurori bafashe inzira berekere mu kazi ni muzehe umukazana we n'umwana we ofisi yawe iri hano oya ofisi yanjye nshyashya iri imbere bari baranyirukanye nsigaye ihora muri ajansi y'abasekirite no muri ya yindiya barakwirukanye baranyirukanye umusore kirishi bahora bamwirukana ku kazi bakomeje imbere umukobwa mu depoze ku kazi asubire mu kazi nawe genzi byabaye ati menye abakiriya baraje ahantu yagurishirizaga amatike kirishi baje kugura amatike bagasanga yagiye bivuze ngo kirishi ahantu hose impamvu bamwirukana iyo ari mu kazi hakagira ikibazo kiba mu mujyi arabanza akiruka ngo akajya gutabara akabona kugaruka mu kazi rero ba bosi ntabwo yabwira ngo nari ngiye gutabara abantu asigaye ari umusekirite mugabo wa yego mada ndava muri sitidiyo saa kumi n'igice n'umunyamakuru saa kumi n'imwe zuzuye duhure nizere ko utibagiwe ntaribi ntongera gukererwa Mr. Mihira ndakwirukana urekereho kuba umugabo wanjye wabonye hakurya biriya byose ubona by'ibyapa byanditse hirya ngo manza club biki ukabona za tata motors ni kampani ziba zarashoyemo amafaranga ngo bazamamaze we nakubwira ngo ino wamaze muri izi filime amakampani akomeye aba yaramamajemo ukagenda utseta ibirenge ibi bintu urabona uzabishobora by'ubucuruzi
muba muraho papa sapa kuko nje muje kwamaza cyane muze ndacyaringa gari akazi kagenda neza salamata yo laboratory umba banzu nyese kuri laboratory ubone kugenda umusaza ukora mu laboratory dore krish yaje yakuri ibwanda ni ko mufuri mufuri tudu mufoshe ni sinzo emmanuel o krish ni kaldia umba mwembi babiri na sinzo babirukanye yabwa sinzo naye twakwirukanye baraba security krish buri munsi baramwirukana yitwa Krishna bamwirukanye katorore ewe gaye gumuna burase ntabura sebuja eh anumuna burase ntabura sebuja ni ikigoryi etumara face football se ten sasa yari hakuno Krishna byamucanza bayifitiye n'urugo sinzo ye ningaragu ne mpamva tapanitse ayete urabizi ejo nari mpamva batwirukanye sasa Krishna uyu musore sinzo barinda ahantu habi mikufi ati mpamva batwirukanye jo hayise haje bisambo bije kwiba mikufi Ranyumva tutumto bagete urangije uyitubura uratungwa none ko bakwirukanye none so byagenze nange narirutse narirutse nyine kubera ibisambo byari bije ariko nge sinirutse nkawe nge narirutse ngeze imbere ndagaruka bagyane ngi urashaka kuvuga iki cyo cyaka kuvuga we turareba iki mwabakinga ari hamwe to kamse ka tumwe kwebwe batwirukanye mwe muracyafite akazi mugiye gukora bacaho ni sinzo bamwirukanye gingamwe ejo ngo baje ibisambo byaje kwiba Krish ahita yirukanka naka kagori gisinzo karirukanka ibisambo byiba nyina abasekirite birukanze ejo rero maze kwiruka ibisambo bije narirukanse ndagenda ibaze ngo ninde wayisuga rukageze imbere ninde nyine ninde winji hinjiye Krish araza muri iri duka ryacu hinjiye nyine Krish aza kubita ibisa Krish aza kubita Krish aza kubita ibisambo ibanga ryanjye se waryumvishe Chikuri we mera pura naam kya amazina yange yose ninde Bonjour. Kripari Sharma no no fatiyo kri ukora kuri kripari kri kri Sharma no no kuri Sharma ukore wa sha milke no biteranya birabiki krishi ninje krishi uja wu chika na umba chaka kama anu babimenya krishi na munu muzi sura ikigoryi bakiri kubwira niwe Krish kisini hagize umuntu umwumva abaturage bakuzura no bashaka mbasinyira rutografe nk'intwari yabo eh none se bibi muje wrong samaje uracyakeka se ko nibeshe ndi kukubeshya nari Krish height uburebure bwawe ariko Krish ko tujya tubona ari muremure wo kabure mugufi ari njumva intwari nkatwe turi tukira gutyo tugiye mu masaha y'akazi mba muremure ariko iyo ndi mu kazi gasanzwe ndajijisha nkaba mugufi nkaresha nkasinza umva gutwika wewe ugira ikibazo wewe ntago wabyumva iyo ni style ya Superman common man ho wari umuntu usanzwe nta makuru ufite wegenda ushaka kandi kazi ushoboye ugakore amakuru atari ivumbi muri Mumbai indege ya flight AK101 yarishe guparika muri New Delhi yabuze ukuntu iparika iyo ndege bitewe n'uko ipine ry'imbere ryagize ikibazo iyo ndege iparitse yahita ishwanyagurika iyo ndege iracyari kuzenguruka mu kirere yabuze ukuntu iparika abamamagaye ku kazi guhindukira bura Krish muginga nyuzera Krish yumvise ikibazo nk'icyo bayita cawo dore indege ahantu iri indege ipine ry'imbere ryagize ikibazo kandi iri pine ry'imbere ubundi ni ry'indege iparikiraho neza andi y'inyuma buriya ni nka kisesikwari bimeze bite naryo ribanza umva mupfe kuparika tubifurije amahirwe ariko ntituzi ko indege itari burangire umva ntabwo twaparika ipine ry'imbere rimeze nabi indege bishobora gutuma iturika ariko nta yandi mahitamo dufite na benzine yadushiranye mu reka turori baraparika bate imikandara yanyu nimuyambare mukomeze indege igiye guparika ova reka turori abantu batangira kugira ubwoba indege igiye gupfa guparika ariko ipine ry'imbere dore ngira renga iremera kuri stade imanuka igana hehe ikanombe mana dufasha abavuga ishapure batangira kuzivuga abapagani batangira gukizwa katurori nyagasani mana dufashe mana ishobora byose abantu mwese iyo mugeze mu bibazo mwibuka imana dore indege indege icyo sinzi kiri uparike ntiyite turika bimeze bite mama we hari uwaparitse gutyo bimeze bite dore imitambukire dore indoro twaramubonye muri kabiri Krish ikibazo cyaje mu mujyi umwe dore ifoto dore ifoto dore umwana ukuntu amaruka kuri etaje turi mu mujyi hagati Krish
ubwenge afite ku mubiri warayimurika muri film bimesa bite umwana vayo akurikiye iyo ndege indege arayifasha ate dore umwana mu mujyi ni krishi amikuja dore ifoto umwana afite n'uburyo aparika mukabona ko ibi bintu azabishobora bimesa bite akurikira indege umwana akurikira indege ntabwo incika ibi bintu ntabwo ubundi indege ntabwo ikurikira dore umwana akurikiye indege dore umwana ku nyubako dore ifoto umwana akurikiye indege iyi ndege ntabwo incika akurikira indege arashaka gutabara abayirimo mama we nuko tugatangiye bakise krishi gatatu umwana yakurikiye bimeze bite ukazanye ni namba uno virgio nino umwana abanza atera imibare neza yitonze arabara krishi nimba vayo hey arabanza aribara arishugunya arategura arinaga arya agapando dore umwana ni krishi ku kazi buri gihe baramwirukana yagiye gutabara iyo ikibazo kivutse mu mujyi arabanza akajya gutabara buriya ufite ubushobozi uba ugomba kubukoresha ahanini ufasha abantu mbe gutabara nanjye nirirwa ndemera abantu n'ikimenyimenyi iyi filimi uriho amafaranga muri buyikuremo krishi abapilote baramubona simbaremeye krishi yageze kuri rya pine ry'imbere arabanza arareba neza ryari ryamanutse ipine ry'indege ribarimo nk'utumodoka nka dutanu arabanza araribyimba arabyumva ko yaribera nk'ijeke ipine ry'indege aribera ijeke ararihagarika neza arangije yereka abapilote ati burya rya pine naribyimba aranabiberetse ipine naribyimba bravo krishi baramuzi bamaze kumumenya ipine indege none igiye kumanuka umwana wagiye guhagararamo ari hagati abere ijeke indege yo hejuru indege irimo abagenzi buriya niwe iri ku mutwe abo ku minara barabibona umwana indege yose yihetse ku bitugu dore indege yose iri ku bitugu rya pine ry'imbere ubundi ribuze ijeke umwana yaribereye ijeke bimeze bite parike imbere riramubyigana irirere rirabye umwana arabanza aterura indege yose arayibyimba uwo ni krishi bimeze bite eya kingi eyarayinizi umwana yiritabaye ni indege yuzuye abagenzi ukoze akazi gahambaye krishi niyo ntwari y'abahinde baramuzi ntabwo ari wa muntu ukora ibikorwa byiza kugira ngo bamubone yivuge yitwikire duparitse amahoro we indege yaparitse hano ewana noneho nimba n'abatwikiye nta bihembo bakeneye umwana abona we dore krishi baramuzi ewana kirisiti yeza nakuzwe ahita acaho nta bindi bintu bakeneye tugaruka kuri indian research institute iba muri mumbai icyorezo tutaramenya aricyo cyamaze abantu muri namibia icyo cyorezo rwose cyahinduye ishusho y'ibyorezo byose byari biri ku isi cyatatse umujyi wa gobanisi kiri kwica abantu ni icyorezo kiri muri namibia ikigo cy'ubushakashatsi ndetse ni nacyo rohiti mehira twabonye muri koyimeriga igice cya mbere muri namibia iwacu muri afurika abantu bashize rohiti mehira yararebye abona ni ibibazo dore abanyabitenge byabo muri namibia ni ibibazo aba bose bategereje gahunda y'umuyobozi wa WHO ubwo ni World Health Organization twamaze kubwira abayobozi bose b'abaganga b'ibigo bigenda bikora ubushakashatsi ku byorezo byaje bashaka imiti This virus needs to be contained. Iyi virusi dukwiye kuyihagarika vuba byihuse. Bitisi ingaruka ziraza kuba mbi cyane. Bimeze bite? Amaraso y'abantu bandujwe twamaze kuyakwirakwiza mu bigo byose byo hirya no hino bikora ubushakashatsi ku byorezo bya tese. Turebe ko hari ikigo byibura hirya no hino ku isi mu bakora bashaka imiti za antidote za virusi runaka cyangwa za virusi baza kutubonera antidote. biragaragara ko muri namibia icyorezo gikomeje kugenda kizamuka cyane cano yacu iraza gukomeza ibamenyeshe halo dr sheti dr mehira ndabizi neza ushobora kuba wamaze kubona iyo virusi ikomeje guteza ibibazo iyo virusi yateje ibibazo muri namibia tumaze kubibona kuri tv ese iyo umuntu yanduye iyo virusi ibimenyetso bigaragara mu gihe kingana iki umuntu wanduye ibimenyetso bishobora kuba byagaragara hagati y'amasegonda atanu n'iminota itanu yanduye ibaze iyi virusi iri kwihuta mu buryo bukomeye cyane inyuze mu kirere no mu mazi
tumhe bhi mil jayega. Yeah. Izna za corona virus usanga ziri aho ngaho. Iyi virus ni baramenye yaturutse. Tumiho Dr. Mahera. Dr. Mahera, niwe ubyiringiro byacu bya nyuma. Uyu mugabo baramuzi ku buryo umuyobozi wa World Health Organization amuhamagara akambwira ati niwe byiringiro byacu. No muhanga. Ndakuru ko cumi Dr. Sheti. Ndagerageza uko nchoboye. Yeah. Hakunino. Sheti umuyobozi w'ikigo gishinzwe gushaka Dr. Sheti hari uwamuhamagaye muri ayo masaha ninde tuvugana hello sir nyakubaha banyita Alexeni Dr. Alexeni muje abi apse mila nyene gura nawe ugitaraganya birihutirwa cyane nyakubaha nibyerekeranye n'iki nyakubaha ufitiye amakuru atari ivumbi iyi virusi iri muri Namibia n'umuti wayo ndawufite ndakubwira ibyo aribyo byose niduhura iyo mpamvu ngo uhamagaye hatagira n'umenya ari ngo uhamagariye kuri za tuvugane okay ofisi jaram ikorekeza kuri ofisi yanjye waje tukahurira okay aho ukorera ndahazi reka mitenza kuri ofisi yawe nkuzaniye umuti wavura iyo virusi iri kwica abantu muri Namibia bimeze bite boss yaje akurino ni Dr. Sheti hari umuntu ntegereje sawa boss umugabo kwinjira muri ofisi ye ni Dr. Sheti yari umubwiye ngo agiye kumuzanira antidote ifuri icyo cyorezo yasanze isadunda muri ofisi urinde umva ndi umwe sinsanzwe nta nubwo ngereranywa mbega umukobwa uzi kwitwikira ati ndi umwe ku mubumbi singereranywa nta nubwo nsanzwe ntabwo ngiye ngira hahise nta n'amateka ngira ngiye winjira uwo munsi ndi uratunguwe uri wese wibeshye wa mukobwa we ahantu nahanyaho naje n'igihe cya nyacyo what nonsense please leave bavuga ibicuwa sadunda bisohoka nimba abana kunterereje sohoka ninjye uvayo we banza umenye ko ari njye gisubizo cy'ibibazo byawe byose ngo ku mana yanjye reba mu maso yanjye uraza kwibona mutakwiyame mbega ninja ugiye guhamagara abashinzwe umutekano yahagurukiwe n'ininja urakeka urakora ibiki ni musei umukobwa kumukoraho ahita atangira guhinduka umusaza areba Dr. Sheti abona umukobwa arahindutse ibi ni ibiki banyarwanda uwo bari bamufashe dore ngo arahinduka dore ngo arahinduka umusaza areba akimukoraho ahita asa nka we ahita asa nka we n'imyenda yambaye umusaza arikanga ahita aseka ahita aseka muzehe se rw'igihumuri ibintu abonye ntibisanzwe nyakubahwa hano Dr. Sheti yaraje kukureba mwoherezemo imbere wa musaza wari uzanye antidote igomba kuvura icyorezo kiri muri Namibia Dr. Sheti njye bita Dr. Sheti wakoze kwemera guhura nanjye apus virus ke bare me wambwiye ngo ari ibyo ushaka kumbwira byerekeranye na virus yego nyakubahwa kira isime virus ke sample aho harimo sample za virus na sample za antidote z'umuti nyine uvura virus njye nakoreraga kari pharmaceuticals iyi kampani iyi ni kampani igenda ikora ubushakashatsi ku turemangingo tw'abantu tw'ibiremwa bigiye bitandukanye bagakora imiti ndetse bagakora imiti ya virus zimwe na zimwe hitwa kari pharmaceuticals nibwo naje kuvumbura ko ejobundi aba bagabo mbere y'uko bakora imiti ivura virus nibo babanza kurema virus ni ikigo nyine kiba gishinzwe gukora imiti ivura virusi ariko usanga abantu baragiye bakavumbura virusi ugasanga nka coronavirus ni laboratwari runaka yivumbuye bakavuga ati reka tuyicuruze tuyiteze abantu nimara kubica tuzahite tuvuga ati ah ikigo cyacu cyavumbuye umuti w'iyo ndwara uza amafaranga babaha bafite laboratwari hirya no hino ku isi ibimenyetso byose nabikusanyije ko aribo babanza gukora virusi zimara kwica abantu bagahita bivugisha ngo bavumbuye umuti wazo apko laboratory number twari twaguhaye akazi muri laboratwari nimero ya gatatu sibyo ahita seka aho twari twakubwiye ngo ujye ushyira hamwe DNA fusion banana ta z'ibinyabuzima bigiye bitandukanye by'amoko atandukanye ariko dore amadosiye yacu wagiye kuyashyira hamwe ngo uducinye umutugambanire ubizi gute ubizi gute ndabizi ndabizi ahita muca inyuma muze yarikanga umukobwa uriya nuyihinduranye nk'ikinyarufu umusaza areba nyagasani umukobwa yikanga akoze ikosa rikomeye cyane kutubeshya bosi wacu ntabwo yakwihanganira umugambanyi umukobwa ahita amutera amukora mu gifu ibifara abanza arabyuna amukora mu nda ibifara bishwanyaguza arabyangiza ibyo mu nda amaze kubyangiza nta n'igise basize
umukobwa gukora mu bifuka uburyo baza bakagupima bakavuga tuyishwe n'iki. Umukobwa uri hano yihinduranya nk'ikinyarufu aca no mu birahuri. Kaya. Uyu mukobwa yitwa Kaya. Kakarishi. Igitangaza cya siyansi. Aya he usine jo bana raha. Yaremwe n'uwo nguwo uri kurema. Apni yek. Ubwoko bwe n'abantu be. Bibiremwa bidasanzwe bizaba kuri iyi si nshyashya. Wowe ninde uri kurema ibyo binyabuzima bishyashya. Uri kurema ibinyabuzima bimeze nk'uriya mukobwa. Uyu nguwo uri mubona ni Karl. Kari. Iryo jwi uri kumva ni rya Mita Bacani riri kuvuga icyo kijwi cya Mita Bacani. Iyo mpamvu twatangiye mushimira. Uyu musore amwita Viveko Broy yagukiniye Doom yakinnye nyinshi. Ni icyamamare. Zindagi par jeet hasil karne ki. Izera kari we muyobozi w'ibigomba kumubaho n'ubuzima bwe. Apana byabo ndi tuvuga ngo ibitubaho ni iby'Imana iba yashatse. Oya we yizera ko ibimubaho ari uba wabiteguye. Bega aritegurira. Nini ti mu byerekeranye na siyansi. Isalum sejari iski research. Ati ubushakashatsi bw'imyaka myinshi bwashoboye kuba bwabasha guhindura isi. Na n'uyu munsi isne apne har experiment ki shugaje gutangira ubushakashatsi ibi byose mu ntangiriro ashaka kwihindura ubwe ariyo ntego afite ngo abashe kwihindura ni kale ajib ittefaq hi keh sakte hain ki jiske dimag mein itni shakti ikintu kibabaje nuko uyu mugabo ufite ubwongo budasanzwe w'umuhanga cyane ubwongo bwe buri mu mubiri wa paralize mbega uyu mugabo ari paralize chekapura sharir bejan guhera munsi y'ijo sirye ari paralize usibye intoki ze byiri z'umubiri we nizo nzima ahandi hose umubiri uri paralize biragoye kubyizera ariko ni ukuri kali imbaraga zizo mu bwonko ndetse n'ibindi byose ashobora gukontura n'izo ntoki ze byiri ashobora kuba yazamura ibintu akabiterura n'intoki ze byiri atabikozeho ibintu bidasanzwe afite imbaraga zidasanzwe guhera icyo gihe yagerageje kuba yashaka boni maro cyangwa se n'imisokoro kugira ngo arebe ko yakirera ikintu kuba paralize yongere kuba yasubira ibwana na waba umusore w'umuntu muzima ariko kari ubwo yageragezaga gushaka DNA zidasanzwe ntabwo yigeze abasha kubona umuti mu biremwa muntu bisanzwe aribyo nkatwe mwebwe nibwo yatangiye gukora ubushakashatsi ku nyamaswa ashaka bone marrow cyangwa se imisokoro nibwo yatangiye gufata amaraso y'inyamaswa na za DNA atangira kugenda arema ibiremwa bigiye bitandukanye ibiremwa bidasanzwe bibangutse bimeze gutyo ibyo biremwa ubwonko bifite ni nk'ubwa kari ibiremwa nyine usanga umubiri ari uw'umuntu ariko ubwonko n'imbere mu mubiri ari inyamaswa ibyo biremwa kari yabyise manimos igice kimwe n'umuntu ibindi bice ni inyamaswa iyo eforu n'uwo muhate kari yashyizeho byose ntabwo yigeze abasha kubona umusokoro wamufasha ariko ubushakashatsi bwe buracyakomeje ashaka umusokoro kugira ngo nawe noneho arekereho kugenda mu kagare abe umuntu muzima paralize ikire hakurya barakwereka umugabo afite ikigo cy'ubushakashatsi cyitwa kari pharmaceuticals ndetse uyu mugabo niwe ubasha gukora n'amavirusi akayohereza mu bantu twabibonye abantu bamara gupfa bashize agahita ababwira ngo navumbuye umuti bagahita bamukubita iki amafaranga abantu baracuruza kugeza n'aho bacuruza virusi ubuse coronavirus iri kumara abantu ugira ngo si shasi bo bayikoze buriya nyuma y'amezi angahe bazatubwira ngo umuti urabonetse none isi nishyirahamwe iduha amafaranga tubahe umuti babashimire babahe n'ibikombe ngo muri intwari ariko birengagije nyine babizi bapfe kuvuga ati katubashimire twiyerurutsa bimeze bite kari barakwereka yaje yakura ino intoki ze zikontorora ibintu byose kandi ni intoki ebyiri zitari paralize ku mubiri we karagira gutya kari iriya rurabure ruba ruremereye ararushwanya gusa hari ikindi kinyabuzima cyavuyemo afite ibinyabuzima yirwa akora byitwa manimozi akabanza akareba nimba byahura n'imisokoro ye agasanga ntibiri guhura aho aragerageza arebe ko yazahura n'ikinyabuzima yazarima imisokoro yacyo ikaba yahura nawe dore ikindi kinyabuzima yikoreye ni ibinyabuzima mfangenda vanga za DNA y'uturemangingo tw'ikiremwa muntu n'utw'inyamaswa akaba yakoramo ikintu ni kare hindukira ni kare ibintu bye byinshi abikora atabikoze ariko urutunyugunyugu cya kinyabuzima yakoze kibona utunyugunyugu utunyugunyugu do rurimi rwa rurimi nk'urwuruvu ikinyabuzima yakoze gifite ururimi rwihuse noneho mutangire isuzuma ryanyuma mutangire bagiye gutangira isuzuma barebe nimba imisokoro y'iki kinyabuzima
cyase Bonnie Malo bayishyize muri kari bya macinga akabasha kukira akareka kuba paralize akaba yahaguruka akagenda. Ibaza umuntu ukora ibikorwa nk'ibi ngibi ufite imbaraga zidasanzwe nka ziriya akoresha intoki ze byera ariza kontororesha aramutse abaye muzima. Batangiye gupima mutant imisokoro yayo bapime ni ya kari barebe nimba bimacinga bimeze bite rero ntago byahuye kari nasikaye api byaranze short talash charira ukomeza ubushakashatsi bwanyu. Nikal. Po bonne maro zarur milega. Ndizera ko umuntu muzabona imisokoro yawe. To aaj bhi kamyaab hai. Ibyo wifuza ukabigera n'ubu ngubu icyo nifuza nakigezeho. Manwer striker ki zuban ki. Ari benye utabonye ikintu iri amanimo cyashya nakoze beze. Bhi kamyaab tha. Kari rero nta naragafashe byaciyemo. Ne tumhe banaya. Nanabikoze ubwo nagukoraga. Unse. Tabhi to tum roop aur sharir badal sakti. Amaraso yanjye nayavanze na ikitnayi. Nayo urufu niyo mpamvu ubasha kwihindura nyahugeze hose umeze nk'ikinyaruvu. Reka turebe n'abantu bangana iki bamaze gupfa muri Namibia bishwe na virusi twakoze. Maze tubake amafaranga. Tubabwire ko twababoneye umuti. Ye red dots dikarehe hain 40% se zyada log. Ari urabona ari hose yasumutuka urabona ko abantu batuye muri Namibia 40% ry'abatuye Namibia bamaze kwandura virusi twabateje. Dunia ke kai engineer scientists ke chehron karan uth. Ibi ngi byatumye abanyabwenge byinshi abanyesiyansi bapfukama. Give up na antidote kabisha. Ahubwo abanyesiyansi bacu bakeneye kumenya igihe turi bwoherereza umuti ngo tuvuge ko twavumbuye. Marne. Uretse abanze hapfa abandi bantu. Kugira ngo abantu bashe kugira ubwoba kurushaho. Bamenye ko ibyorezo byateye. Ni siyansi yoroshye kuya. Ubwo himmat jitni niche jayegi. Ati inyungu zacu zizajya zizamuka ari uko ibyiringiro by'abantu byagiye hasi. Virusi twabateje ikomeje kwica abantu. Hano hari uri mu bushakashatsi nero hitimehera ati virusi nagari karimano ni virusi yahimbwe n'abantu yakozwe n'abantu. Ese ninde warema virusi nkiya kwica abantu? Atashobora kuba ari umuntu w'umusazi. Dr. Mehera Namibia mejo virus phela tha wa muti babonye yani mil chuki hai. Virusi yakize babonye umuti car pharmaceutical ati car pharmaceutical ndo bashe gukora umuti wavura iyo virusi. Bano bakiri kushaka ngo kari nyiri gukora virusi yese atangaza tumuti twana ubonye ahita utanga. Imana ishimwe. Uyu muti kuba wagaragaye ugatabara abantu ni ibigaragaza ko byibura hakira abantu bafite imitima myiza kurusha abantu babi. Hano mu mujyi haruci bari mu kazi kose. Hano mu mujyi harutajya uri mu kazi kose ni Krishi baramuzi. Krishi muri nivo ya 13 muri mirirati na gari barakwereka umwana wafashwe n'ibitsinga abantu bose babuze icyo bakora. Mama bimeze bite? Fiki ni mundekwe n'akana k'inkubaganye. Krishi kurikira umwana bimeze bite? Kurikira umwana ahita asama akana kari kagiye kugwa. Krishi we niko kazirwa yikorera mu mujyi agenda atabara abaturage bamaze kumumenya ariko nari umuzi isura ntamavuye kugira ubwoba wa mwana ibona uratekanye. Abham donos yene wandi nge nawe twembe buturatekanye sibyo? Ariko mbwira ikintu kimwe tumva wa mwana we hara hejuru mu migozi wahageze ute? Nari ndi gukora umukoro wo mu rugo wo mwaka nibwo naje kubona inuma yafashwe mu bitsinga iri kugerageza kubivamo nyine ngenda ngiye gutabara intu inuma ariko kubera akaboko kanjye kare gato inuma nabashije kuyirekura ngo igende ariko ngiye nayise mfatirwamo n'umwana. Mama yiwe ariko Krishi wantabaye urakoze cyane Krishi. Thank you wakoze Krishi. Nawe uri Krishi njyewe se ubutuke jambo watabaye ubuzima bw'inuma to jo kisi ki hansu ke jaga umuntu ari wese uhanagura amarira y'abandi bana agasakaza ibyishimo nawe bari Krishi. Nyagasani nanjye ubwo ndi Krishi yego Krishi. Ariko Krishi we wambara maske n'igikote wambara ufite n'imbaraga zidasanzwe. Ese ngiye mfite iki? Tumhare pas wo sachai wa mwana we ufite kuba ufite umutima mwiza uri inzira karengane nta kibuzi. Ati imyaka buriya nta kivuzi cy'ingenzi ni umurava n'umuhate kandi umuhate wo gukora ibyiza ni Krishi. Iyi ni impano nguhaye ntoyo iturutse kwa Krishi kuri rito Krishi nkawe ka Krishi gato iki ni ikimenyetso kigaragaza ko uri umuntu mwiza ufite umutima.
umururumba mwiza mbega uri umukiranutsi ntari biryawe ubu nawe uri mu ikipe ya Krishe ariko ugomba kunsezeranya ikintu kimwe ntuzigera ugerageza kunyigana usimbagurika cyangwa wurira inyubako sezeranya ndagusezeranya Krishe ko ntazigera nsimbagurika arabizi ashobora kubwira umwana ngo nayo ni Krishe nzi umubyeyi wo mu gatsata umwana we ngo yabonye filime mbega umwana umwana yarebye Spiderman ngo bucye ajya kurira igiti aravuga ati nanjye reka ntere indodo ninsimbuka ngasimbutse igiti ateye indodo ziramutenguha zanga kuvayo uwo mwana nanubu ari sehashike rero niyo mpamvu Krishe abwira umwana ati wa mwana we ntuzanyigana usimbagurika n'abana bibona ntimugasimbuke uriya mwana nawe aratwika welcome urakaza neza Krishe yagiye gutabara birirwa bamwirukana ku kazi bunageze ku kazi ko guseriva mbega nta kazi kari seriye yagira kuko ahora yica akazi yagiye gutabara abantu bari jaldi a gaya mbega ukuntu wagira igihe none ke bad hiya ni ukuvuga ngo uhageze nyuma yuko twafunze resitora uje kwandurura jana zaruri tha sir wari wagiye nari mfite kugenda job se bizada zo nuko ngo ibyo wagiyemo ni ingenzi kurusha akazi kawe ntabwo yababwira ngo ninge Krishe mba nagiye gutabara abantu ni ibanga rye abakire bari bategereje ibiryo by'abashinwa bagiye batariye Krishe uyu munsi yongeye gutabara umwana w'umuvugana umugore we uwo mwana mwunga n'umuryango we ahantu hose hari ibibazo Krishe abahari wabonye hakurya iriya hari umwana witwa Krishe ukora akazi ke neza hano hari umukinga nawe uguruka nk'umuyaga hari Krishe uguruka nk'umuyaga agiye gutabara abantu badafite ibyiringiro hari nawe w'urugoryi wirirwa uguruka nk'umuyaga ugiye kwica akazi kawe gusa wagiye wigira kuri Krishe abantu mwese mubaye nka Krishe ntabwo byaba ngombwa ko mwirukana ariko dore ndakwirukanye kubera kwica akazi kawe wari wabona Krishe yica akazi ke ko gutabara uyu nta nubwo yabona ukavuga ati uwo Krishe rero ninjye umwe ku mubumbe yaba yiteje abantu mbere yuko dukomeza andi makuru amakuru yacu aratubwira ko Krishe uyu munsi ari buze kurangiza akazi saa tanu n'igice ni umugore wari kwibutsa Krishe aho ari hose amubwira ati wa mugingo ibyo urimo byose ubirangize saa tanu n'igice mbega umugore ngo amakuru atari uvumbi ngo aratubwira ko Krishe uyu munsi ari burangize akazi saa tanu n'igice byari ibyo yari puriyamehira buriya arambwiye ngo saa tanu n'igice duhure amfashe ni abagore umugore amwandikiye ati mada mugabo mwiza dore kuri club okd abariho tuza guhurira Krishe yaje hano guhura n'umugore baba bamwirukanye ku kazi udufaranga ntutwibura kumbe Krishe ari hano yumva ingoma ziravuze saa sita z'ijoro isabukuru nziza kumbe bamukuriye siripurize ni madamu n'inshuti z'umuryango azi ko nta muntu urankorera siripurize wa ngo nanjye nkate keke n'abandi bana siripurize bamwirukanye mu kazi ariko nyine agomba amaze kubimenyera we buri gihe baramwirukana isabukuru nziza isi yacu surprise to muri hashtag iyi niyo siripurize y'ibihe byose isi yacu a gift with me hashtag ngufitiye n'impano y'ibihe byose ni umugore we we're going to have a baby nge nawe tugiye kwibaruka bivuze ngo Krishe yateye inda tugiye kubyara inaguteye inda imwe se ceceka ariko abantu batamenya ko n'umwita abanyeshya ari ntubazi wabona bayiroze iwana ndarenze ndatwika Krishe yarishimye kumva ko yateye inda imiryango yari yaradushizeho reka nyagure niko Krishe yahise avuga Krishe aratwika yaje kuzimya buji ni Krishe n'umugore we ndetse n'inshuti za kupure bari baje guselebura isabukuru ya Krishe atumwiza muri bose ndetse utandukanye n'abandi umurebe ni urukundo rwanjye ni Krishe bimeze bite akaririmbo agahinde bakise Krishe gatatu rimwe na kabiri nawe bibahaye isi yose yabonye umukunzi wanjye amimana idasanzwe ni Krishe lagu pati lagavu mambo vipi ni Krishe agira gutya nawe akaza agatwika
Lagupati Ragavu Lagupati Ragavu Uburyo bajya bakora bwo gusenga ibimana byabo byaramu Ati uyu munsi ni ikirori Uyu munsi turaselebura Ndabigutuye Lagupati Ragavu Rajalamu Lagupati Ragavu Bimeze bite क्या रात है क्या बात है मेरी जिंदगी मेरे साथ है ना चैन है ना होश है हर आरजू मदहोश है मांगे तो आज कभी तेरे मेरे लौटने जाने तमन्ना उसे पूरी की है रखने हमीदो सलाम Ragupati Raghav Raja Raha Ragupati Raghav Raja Raha Ragupati Raghav Raja Ram Ragupati Raghav Ragupati ibyo byarabaye nyine andere gabira byo guselebura anniversaire rya numwijo gotonyoro kwa mugaba ratwika barakwereka muze hari hano uyu ni papa wa Krishi twaramubonye mu gice cy'ambere DC yaravukanye umuga hano ari umwandikiye ati waramutse papa ni muze mu gitondo bacye bade yate to bado ko bacha samajhte mujhe yaar आज कृष्णा का जन्मदिन है uyu munsi ndabizi ni isabukuru ya Krishna namuteguriye n'impano wana ntibantera ubwo muzehe ushike baje ku yor khushi hano bamwandikiye ati muzehe n'andi makuru meza bargo pa khud batai bari gupararaza kubikwibwirira ndi makuru meza ese bari gupari ninde ni muzehe yarabyutse mu nzabona ari udupapuro bagiye bashiramo ngo na makuru meza Yeah, muzea fayo ni rohiti mehira. Bano bantu babasenga rwose agira gutya akabyuka kaza kiragiza imana. Yeah. Muze. Bari gupani. Muze. Ido abakabigna. Harya naryo ni izina ryawe. Muzehe. Yajano. Kuri bano kukigirwa mana. Hanzeo ngugiye kuba sogokuru. Bivuze ko umukazana wagiye kwibaruka sogokuru ibyishimo byaramurenze aho zikuburi sogokuru nyina uburenze yeah mwana yese azati papa nateye zanda noneho ngaruka mwaka muze araselebura bamutuntu n'utuntu abahinde baryiye bafite utuntu baselebuye turaryoha koko none nadukoreje hoa nje nonona nanabakanga Jewe naraturi Arba hap chata Kiba apne pacha Mwini mubje yuwe sabai fuza kumona baana wibakura Tadkele u Achinane nabu wakuru uchu uchu baana wakura Dool karde kata Ari kibjabjishi mwenje nago nabibu onye Kikrishna Nago nige zemboni nchuru mgana wanja chini muto ya guye mbiri ukuiga kujenda Nibar samla Nuburi jogwa kukonjiru gaguruka Agara Debe nige wagomba kujuza murugusa nabi Afso ustabu Baba siko no kwibyo byose narayibonye ibyo bintu byose byabaye umwana papa we baramufunze Baba gato bare bachpone ide ariko nimba narabashe kukubera papa ukiri muto ndaraba cyibura ubu ngubu none nzaba mpari ikorera umwuzukuru wanje tumare bachekeza ibyo byose bizaba binyuze ku mwana wawe nanje urakoze puriya kuba wujuje umuryango wacu mutonya
और हाँ हाँ दीएगो जेहे हैप्पी बर्थडे कृष्णा इस सब कुरुंजी जा कृष्णा मेरी तरफ से ये निमानो ना कुजनी तुम दोनों के ना कोनी यानी मुंगे एम्बी उमगोरा तजिरिशरी गाया ये फट दबास Tuna tunu nanjire kenje kuduha utko kurija Abo dukorana kukazimba bugiri ngurunzi iza Tufera tukaruke ya kunino Kumusozi ya ishuru Harichigo chiriyo Hakunino Binu bini itiruro bikiza amura Yagasani Hakunini binu bijina gurucha bikitero ni kwa kari Kala li paraliza liki no chizeb jirizi kontoru li binu Kutabikozeho Kutimbaraga Afitubu genji Mugabajira gurucha mafera beto Kayaenga mishata yukuzu Nyine kari Kari Du Mugaba fitimbaraga Mimba yara ziku ye Ni kari Yo Mugabajira gurucha kazana na maraso mumasu Mugabarira maraso Uyavayo ni kaya Imani moye Uyavayo Urakore bichi kari अगर मेरी सारी उंगलियां मेरा पूरा हाथ निम्बा बाशा उकोरेशी नो चिजांजी उकोरे एपजीरी शरीर बाशा उकोरेशी चिगांजा चोसे चांगु मुबिरी वोसी तुम सोच भी नहीं सकती का आज ते चिरे जुफ्ते चिबी नुना आशुबरा गुकोरा याकर राजनी चना मजीन मैं तो अभी नहीं सोच पाती आरी कोना नुबुंद चात आंगास क्वा नीब जु कोरा नुबुर जु बाशा कुबी कोरा मो इजुम्बर गजो सुफ्ते वाजे कुए हैं ऐसा निरीह बांगरी जिरी न्युमा ye shiri is wheelchair ese bundi kucyufite baraga nyinshi ariko kaburyamye cyase wiceye mu ntebe y'abana n'ubumuga aramuniga choking me karuri kuniga kore ndababara acaye niko bikwiye kumera tumne muje kuko na urambabaje busa val puchkar kumbaza ikibazo nk'icyo kacha va manager ikibazo nk'icyo nafite igisubizo tak igisubizo na n'ubunda cyakibaza nawe niyibaza hantu yakuyiza imbaraga afite ndetse n'impamvu yamugaye yicaye mu kagari yatangiye kwibuka ni kari yari umutsi umwe hari umugabo waje aravuga turakora ibiki mwana wanjye yari papa wa kari mwana wanjye ntukagikoresha imbaraga mu buryo butari bwiza use ntugakoresha imbaraga zawe mu kurimbura ibintu ibari bad gahim nakubwiye inshuro zingahe kari utni bar maine aapse pucha hai dad je ni jari nakubaje papa bas kaise hai izi imbaraga mfite nazikuye hehe ese kukimeze gutya nanje nago mbizi mwana wanje iki gihe cyose warambeshye papa ndetse na nuburi kumbesha nyizera wa mwana ndakubwiza uko umwana atangira gutera papa we kandi rekera ukara ari kubyibuka kiri umwana yabazaga papa ati imbaraga nazikuye he si kontrola ibintu atazikozeho mwana icyo giye kuye icyuma muzenda kwica n'utambwira kari yakuye icyuma yicase tab jawab nahi mila kweri cyo gihe nagisubizo nabonye ni salon ki research or experiments ke bad nyuma y'ubushakashatsi bwose n'ibi byose nagiye nkoraho ubushakashatsi ntacyo nigeze mbona na jump down ki science ke pass wo jawab nari nzi ko science ari izama igisubizo rusi ni mira ilaje ndetse ko muri iyo science ariho harimo ibisubizo byanjye ndetse umuti wanjye uhishe muri icyo gisubizo cy'impamvu meze gutya nawe nakuye imbaraga millions kharch kar diye nashoye amamiliyoni none ugiye gushora amamiliyari mugabagira cya Namibia me amariya ahita basa abaganga biharya cyacyorezo twateye muri Namibia cyatwinjirije amafaranga ngai nakubwenga abantu baricara bagakora virusi bakayoreza mu bantu bamara gupfa bakahita bavuga ati twavumbuye umuti ni muduha amafaranga tuwubahe ari nabo bakoze icyo cyorezo kidney kamayuwe 320 kwinjije amamiliyoni 320 Asaga, I think so base. Ubwo babuce twateye abantu bwinjije miliyoni 320. Na nubuzi kiri kwinjira bivuze ngo arabakirwaye bakiri kugura imiti. Business y'ubwoba niyo business ya mbere. Ntabane millions nahi billions. Izi miliyoni nago zagishe dukuye kwinjiza amamiliyari. Ni virus kiri. Icyo gihe none ngo dushore virusi. Tuyohereze mu gihugu gifite abaturage basaga za miliyari. Ibihugu byo ku isi bifite miliyari harimo Ubuhinde harimo n'ubushinwa na kindi gihugu cyo kwisi gifite za miliyari ibyo bibiri gusa bagiye kohereza no virusi mu gihugu gifite abantu benshi none icyo gihugu abantu benshi bapfe nyine nta niribi kiduye n'amafaranga menshi yararibye arareba yitonze iyi virusi India cyangwa ubushinwa ubuhinde n'ubushinwa nibyo bigo byonyine bifite miliyari ubuhinde bushobora kuba bafite miliyari imwe na 700 ndakeka ubushinwa buri muri miliyari ebyiri gutyo na isi yose igaturwa na miliyoni 7 na
चाइना की आबादी इंडिया से ज्यादा है कान ubushinwa nibwo ufite abaturage benshi kurusha ubuhinde ariko abahinde bagira imana zisaga miliyoni basenga ndetse abantu bizera izo mana zabo zisaga miliyoni reka abahinde tuboherereza iyo virusi yanjye turebe ni iyihe mana yabo muri izo mana miliyoni basenga yabasha kubatabara virusi yanjye bivuze ngo uyu mugabo yigereranya noneho nk'imana ati abahinde kuko ari bo bafite imana nyinshi reka bari bo neza icyorezo cyanjye noneho mbereke ko n'imana zabo zitana batabara njyewe kari n'abatatsi bimeze bite rero agiye kohereza hano turi muri Mumbai hawe zitwa Bombay biza guhinduka yitwa Mumbai ejo mundi ngomba ndi gukosora abantu bavuga ngo ishatse uvuga Bombay ngo cyangwa ukavuga Mumbai byose birakoreshwa Bombay yari ya kera muri za mirongo cyenda inani hakuri no kubagiye kohereza virusi nk'imwe bohereje muri Namibia dore bya biremwa yakoze bya binyabuzima dore nakagakobwa gahinduka nk'ikinyarufu dore ntunshingeho dododo yafata rwa rurimi rwe uyaza kuri no apfumura amatiyo agemura amazi wasake yohereza amazi yoherezamo imiti ubwo ni ukuvuga ngo abari nywa amazi undi aza muri gare hamwe bategeranye ubwo gabanagamo virusi abanyuraho bahumeka bayipasanya bayiha abandi virusi yinjira mu mubiri virusi yinjira mu mazi amazi akomeza atambika virusi iragenda irakwirakwira mu bantu bagiye bategera ahantu haba abantu benshi dore virusi ngo zirinjira mu bantu bimeze bite abana ku mihanda bari gukina karereka tujye kunywa amazi ya robine nubwo mama yatubujije ngo tujye tunywa atetse umwana kunywa amazi ahita yandura virusi virusi bayishyize mu mazi yose ya wasake ice cream kai ari n'abashyize muri za air condition zira zijyana umwuka muhumeka utuntu tw'imiyaga ubwo nawe uhumeka ku kuka tugende tugure ice cream sheri ni Krish n'umugore we Muje mita jai. Really? Umva, mwi minsi nsigaye naratwariye ibintu biryoshye tugende ngurira iki? Ngurire ice cream. Cero. Aba abarokore benshi baba barabuze ikintu banywa kandi yo batwite bitavuga. Natwariye Primus ariko ngiye bonde simwe. Uyu nguye rano ice cream ye cyakindi gifite ururimi nkuru rw'ikinyarufu kire yitwara. Bandi undiri ice cream sinzu. Ha? Ha? Ye, na ice cream iragenda. Yagasa. Kigabo kiri kuyirya gifite ururimi nkuru rw'ikinyarufu rwihuse cyane ku buryo utabasha no kurubona Paul sinzo barakoranye cyagera abasekiriti apne gusegura rya shika neki ko narakaye cyane ndi kugerageza gukontrola umujinya bari kunshinja ngo nariye ice cream ya sheri sheri kankugurire ngo ukaragara wundi ice cream ariko ceceke yakabye sheri baguhe iki ice cream ayimuhe barayitwara sheri kuri igisambo mbega umugabo urya tumuhame khali kon wa mujinga uri kuduha ibintu birimo ubusa na ice cream muri dore uri kuzirya ewa na bano bantu basanzwe ko barya utuntu turyoshye bigisarume apigisa cyari kurambonye ndi kuzuzamo ongera wuzuze wa mujinga we ducho buya rabadahira nanone rabura urabyiboneye nje nkizimo ice cream total lekin wa mujinga usanje ubusa witube mama ice cream yangire kisha arabyumva Krisha rabyumva ice cream yanjye jewe Krisha rabyumva ni gute habayeho ibura rya ice cream mu gihugu urabizi ongera wuzuze ice cream ndebe ziri kujya he Krisha ni umuhatari afite imbaraga zidasanzwe ice cream ziri kujya he Krisha ni hano abona ururimi rutwaye ice cream iby'amaso y'abandi bantu batabona kubera umuvuduko mwinshi warabibona buri isasu nago waribona kubera umuvuduko riba rifite umuntu agutunga imbunda kubera umuvuduko mwinshi ugashiduka rya kugeze mu mubiri hari ibintu amaso yacu atabasha kubona kubera umuvuduko sasa Krisha ibyo bintu arabibona katurore hey abo ni kigabo kiri yara ni biki sheri Krisha rome mbonye ururimi rudasanzwe ndaje kanje gukumira icyaha kitaraba uyiba ice cream ejo yakwiba na banki abanyarwanda baca umugani ngo umwana yibigi ejo akiba impfizi bawani niba vumvisha uwo mugani ahita avuga ngo njye se sinatangiye nkora mu nkono n'ibinyama za meri ngo none reba ahantu ngeze hakunino Krisha yahise ahindura imyenda ikigabo yakibonye tera ururimi mwana arazibukira mwana arazibukira mama we parika gutyo dore ifoto tera ururimi Krisha dore ifoto fayo kigabo mukeri gitamika gifatano hey Krisha yikangamo
kibona kapa kagira ya mahoro kigakurayo kumugabara gafata buretse kirisha afata icumu tera bucumure abantu yarapimbye mbega umugabo we misetse kigabo kivayo gicaho kirisha aragikurikira aragikurikira dore umwana ukuntu yari ifite ariko byomeka ikigabo parikan kigabo giciye kanya oya arahamagara abonye ukuntu abandi bana bahamagara yego kanya Mumbai karang bahaje umva umujyi wa Mumbai ibyatuma gukora bigiye guhinduka sisteme yawe umujyi ugiye guhinduka abantu batangiye gupfa ibintu bidasanzwe mu bice bigiye binyuranye bya Mumbai virusi iyi se yatakwa iri gukwirakwira ahantu hose Mumbai yose birasa nk'aho yafashwe n'icyorezo ahategerwa za gari ya moshi virusi rwose yahise ihagera ku mihanda ahantu hose turi kwakira raporo ziturukayo ya gasani virusi zahageze ya virusi imaze iminsi yica abantu bayiteje mu gihugu kimwe abantu benshi ubwoba n'ikikango byateye mu bantu ibitaro byose situwasiyo ikomeje kugenda iba mbi ibintu umugore wa Krishi abantu benshi batabarika bari ibibazo bikomeye cyane abasaga 117 bamaze gupfa mu gihe gito cyane ndetse iyi virusi iracyakomeje gukwirakwira hirya no hino abari bagiye kwa muganga ikamyo yagiye kwamira mu nzira kanguka akabapa Krishi avayo aza arebe ko yatabara kureba abantu bari gupfa Krishi dufashe Krishi dufashe umugore wanjye ameze nabi kureba imbere bari bari kujya kwa muganga ikamyo yabizanye Krishi arabanza vayo yihuse cyane aza ku gakamyo kari hano agakamyo umusore akora nka breakdown agakamyo tumwe tugemura amazi umwana arabanza arakabyimba dore umusore ubukamyo arabunaga arabubyimba abaturage baramuzi n'intwari yabo ariko nawe umuzi isura abahinzira ngo abone mwihute mujye kwa muganga barasanasana iminsi ikica Krishi papa wanjye Krishi yararebye none biramurenga hano watabara ute yateruye akana kirukangana kajyana kwa muganga sinzi Krishi nanjye tabara umwana wanjye igirira abantu n'ibyiringiro byawe byabuze kumva ko ushobora byose wazura n'abapfuye bitewe n'ukuntu bazi usanzwe wica amagini Krishi tabara papa wanjye tabara Krishi ateruye umwana yabonye umwana mupfira mu ntoki umuntu nk'uyu ubumenyereye gutabara aricyo kintu yashyize imbere ariyo gahunda y'uyu munsi kunanirwa gutabara biramubabaza Krishi yararebye abona abantu bari kumutabaza azi kubona abantu mu gihe uri kuguhamagara ati dutabare dutabare nta kintu wakora birakurenga birakurenga abantu bose bakubwira ati dutabare dutabare byaramubabaje uta nibaza ukuntu Imana yumva imezi iyo turi kwibwira ati waduhe amafaranga ko byanze kabona nyine abantu tutari kuyabona buriya nayo ntabwo iba yishimye nuko ibizi ko amafaranga yabajyana mu mico mibi bwa bwoba nari mfite kuko ni ukuri iyi ni ya virusi n'ubundi yishe abantu 1000 muri Namibia uwo ni Rohit Shetty Mana yanjye ariko hari antidoti uhamagare kuri Kali Pharmaceutical baduhe iyo firu umuti iyo antidoti uyibashe kumukuramo amaraso ni Kali Kali bamukuyemo amaraso nyuma y'ibyabaye kuri uriya musore wacu striker tugomba kwitondera umuntu bita Krishi iyi virusi yacu nawe iraza kumusuzuma iri bumukoreho Krishi Indian government karang hamare virus ki wajah se safar ati guverinoma y'Ubuhinde yacitse intege bitewe n'iyi virusi kari batangiye guhamagara ubutitsa abantu tugenda dukorana mbega b'abantu bacuruza imiti yacu inkingo zacu kuko bazi ko ari twe dufite umuti dore umuti nguyu bawukura mu maraso ya kari amaraso ya kari niwo muti wonyine ati sapu cyangwa se nk'umuti w'ingenzi bagomba gukuramo indi miti igomba kuvura abantu bose dore nguyu tugiye gutangira gukora kuri antidote iva byihuse biratwara igihe kingana iki ngo abanyesiyansi bacu bakora umuti nk'iminsi 10 yaje kubaza se ati uyu mujyi wose uraza kuba washize abantu nababonye bamfira imbere yanjye bapfira mu biganza byanjye numvisha abana barira nkanjye nta bufasha nari mfite nabaha papa nanjye ubusinzi ese bimaze iki kuba ndi Krishi papa aratekereza hari icyo bimaze kuba uri Krishi hari icyo bimaze nyuma yo kuba uri iruhande rw'abantu banduye we ntabwo wigeze wandura
ndetse n'umugore wawe Puriya nago yigeze yandura bitewe nuko atwita umwana wawe. Mere sare colleagues par nabagenzi banje dukorana banduye cuka bose bishwe n'iyi virusi yabatatse, ariko nge nago virusi yigeze ingeraho. Bivuze ngo je nawe tufite ubudahangarwa kuri iyi virusi, iyi virusi ntacyo yadutwara. Hari amaraso yanjye nawe ashobora kuba yadukingira akaba yaturinda iyi virusi. Urakora ibiki papa? Ngiye kwitera iyi virusi, nimbona itanyishe ndahita menya ko amaraso yanjye ubwo ngubwo ashobora kuba yavura ino virusi. Nimusa agiye kwitera yaramubuza, ntabwo natuma witera ino virusi. Ubu ni bwo buryo bwonyine bwo kuba twavura iyi virusi. None iyo virusi yitere mu maraso yanjye papa? Oya, ibyo bintu byaba ari bibi cyane, ni risk ihambaye. Naba ngushyize muri risk kandi ntabwo nashyira mu kangaratete ibyiringiro by'abaturage. Ibyiringiro by'abaturage ni krishi papa, muri kano kanya niwe byiringiro bya nyuma by'abaturage, kuko niwe muhanga mu bya siyanse ushobora kuba wakora umuti. Niyo nge naba napfuye, ntabwo njyewe nakora umuti. Iyo virusi yisuzumire kuri njye. Muzehe nyine yaravuze ati nakundi byamera, ndakwinginze papa, hera iyo virusi ninyice nyice itanyica, turamenya ko amaraso yanjye ngo yabashe gukorwamo antidote tukaba twatabara umujyi. Muzehe n'ubundi aho kugira ngo igihugu cyose gipfe wakwemera ugatanga umwana wawe. Muzehe yafashe virusi ayitera umwana we. Umwana wa ndakwiyiciye ariko sinzi, tera virusi krishi tangira kumugeramo virusi, mugera ni ya virusi gukubitira mu masegonda 5 kugeza ku minota 5. Apana bwa bo virusi mumara ni imyaka iyo yiti gutura hasi. Virusi yageze mu mwana itangira kumushwanya gusa, turengira mukaraga iramukaraga. Nyagasani krishi warakara akagiye, dore virusi ngira mukaraga ndapfuye krishi iramukaraga. Ako kanya virusi igeze mu maraso ye, umubiri we n'abasirikare b'umubiri barayirwanije itikira. Amaraso ya krishi yavuriye virusi. Meze neza papa, tayari umuti urabonetse. Ubwo amaraso ya krishi abashije kurwanya virusi, ashobora no gukoreshwa bakoramo imiti yindi, undi muntu wese urwaye virusi agakira. Bivuze ngo umuti ndawukura mu maraso yawe krishi, ndawukorera mu maraso yawe, tugiye kubasha gutabara abantu. Kari yarahari azi ko amaraso ye yonyine ariyo yavamo umuti, kumbe hano hari n'undi musore wacu krishi amaraso ye yabasha kuvamo umuti. Biraza gutwara amasaha ariko se krishi, iyi miti turayigeza gute ahantu hatandukanye mu gihugu icyarimwe? Turabikora gute papa? Ibyo we ntujye ubigireho ikibazo, we nkorera umuti nkwereke. Umuti barawukoze muri iryo joro, krishi ahita azakura ino, araza esitara kuri etaje ya mbere mu mujyi kwa Rubangara. Amaze kuvayo ahita azakura ino, arasimbuka agwa i Remera hariya kuri stade, nahasiga undi muti abatuye aho ngaho. Imiti yaragiye yesitara mu mujyi mu gihe kitarenze iminota 20, umujyi wose wa Mumbai wose yaramaze gukwirakwizamo umuti. Abahumeka uwo muti barakira, umuti yaragiye gukwirakwiza Mumbai yose, abari buhumeka uwo muti bose barahita baba baryerye barababataraga. Bimeze bite? Nuko akora hakuriro kari wari warateje virusi, agiye kubona abona abantu yari yarateje virusi ari kubara amamiliyoni azinjizamo n'amamiliyari, abona abantu bari gukira, abona abantu bari gukira. Umuti wanjye umbanye nka za nyanya zaboze, nta hantu babigura, dore umuti wingura muhombera. Bimeze bite? Kari yicaye hano yabonye isosi ye bayita minshishi, kari yicaye hano yabonye umutobe we imbwa ziwunywa, kari bamufashe ku nda. Ese kari dufite ikibazo sinzi buryo ki virusi yari muri Mumbai yakize burundu itakubita ubu. Umwe muri mwe yangambaniye, kari arabizi ko amaraso ye yonyine ari yava mu muti, nta wundi muntu ufite ayo maraso. Kari mwamubeshye, yangambaniye. Nari nababwiye ko umuti tuzawurekura nyuma y'iminsi 10 abantu bamaze gupfa kugira ngo twinjize menshi. Gute mwari ko uyu muti mwawugurishijemo make? Ninde wabikoze? Nta n'umwe wabikoze kari, nta n'ubu turacyari gukora ya antidote yawe. Ariko batubwiye ko ari umunyesiyansi ukorera muri Mumbai Research Institute ubashije gukora uwo muti. Ngo iki? Ibyo ntibishoboka.
nigute umunyesiyansi usanzwe yabasha kuvura siyansi agakura umuti wa virusi ya kari mere virus ka antidote ban sakta hai uyu muti wonyine uva muri DNA zanje reho mu maraso yanje tuvo kese none amaraso yanje bayakuye hehe ngo bakore uwo muti amaraso yanje bayakuye hehe bishoboka bite sasa amaraso ya kari na DNA ze kari yaravuze atubwo nokuvuga ngo amaraso yanje na DNA zanje harundi muntu zaba ziri mu maraso duhuje amaraso nge n'uwo muntu abantu bahuza DNA ari uko bafite icyo bapfana cyafa ari nka papa n'umwana cyari abavandimwe kenshi bisobanuye ko kari aravuga ati ninde muntu rero ufite DNA zanje mu maraso ye uwo muntu wundi ninde hano ruhagaza yirengeye cyane umwe ku mubumbe number 1 intermission hey gute afite amaraso ameze nka ya kari eh ayinaruka kuri tawa kureni eh hara ahirengeye bahita kuri tawa kureni nicaranye n'umufundo uyu munsi bita sinzo bimeze biti umusore ari hano aba yaje no ku mashansi iwana kuri tawa kureni ngera ubundi sibyo misenseke akureno dore umusore bari kurya n'ifoto wagira gutya kaza no gufata akayaga hejuru yumu nyine agafata akamedita intermission sasa kara ari kuvuga ati ninde muntu undi ufite amaraso nk'aya yanjye umujyi yawe utabaye Mumbai na ruki hai na darti hai Mumbai yongeye kugaragaza ko nta cyayi hagarika nabwo bifite itanakorwaho ihumuri renze ubwo yabasha guhagarika iyi virusi turashimira umurava w'uyu mujyi wacu tutere isari Mumbai girls ki spirit ko aur sabse zyada usko jo is jeet dushimira ni intwari yacu ingenzi yadufashe gutabara inchuti y'abana ibyiringiro by'abakuze ushigikira abashaje kresh umwe ku mubumbe krisha ariho dukore ibyo byose ya jahabiyo nimburi hano krisha cyangwa rose urabizi kamagambo adagije kuba twagushimira krisha nagaje ajya kwimurika ngavuge ngo ni mu nkine ngo ndarenzo ya aratabara ari kure kuburyo n'abari kuvuga ijambo abayobozi bavuga ati hari igihe waba uri hano turagushimiye हमने एक छोटी सी कोशिश की है जो इस शहर की नई पहचान बनेगी आज से और इस पहचान को प्रेजेंट करने के लिए मैं स्टेज पर बुलाना चाहूंगा उन्हें हां ना कुरी स्टेज जावंदे मुनजे गुआमगरा ओ मगबो इज भी हमें नहीं बचा पाता iyo bitaba uwo mugabo umuhato wa Krisho ari kubupfuye ubusa Krisho baramushimira ko yakwirakwije umuti byihuse mu gihugu ariko wari wakoze umuti bagiye kumuha ikaze Kariboni rohiti mehila ngwino tuguha agahembo kawe nk'umuganga uhagarariye abandi rege iyo utwika ibihembo bubirya ye bigeze kujya batanga ibihembo by'abasobanuzi bagera baravuga ati reka tugwica nyuma cy'umusobanuzi w'ibihe byose kuko nta nundi nkawe uzaza impamvu ubona batagitanga ibihembo by'abasobanuzi byose ndabifite Variasse baba tatye. Murakoze kubwo urukundo rwanyu. Thank you so much. Murakoze cyane uyu musaza ibuke mu gico cy'ambere yarafite ikibazo ku mutwa tuzuye. Nubwo yaje kugira ubwenge agakira ariko nyine dusige isi gituba turimo ni mubibona. Murakoze cyane. Tarmane jo kiya? Aap mil jaye. Abizi namwe muza kuba muri mu kimbo cyanjye. Mwari gukora ibyo nakoze. Sefe exariata. Ngende umuntu uraho nyine ntari bi. Aap sab logon ki duaon se ni. Byose byaciye mu bitwe n'amasengesho yanyu. Byara abantu babazi kwicisha bugufi. Ati byose rega tubishobozwa n'Imana. Na Krishko ndetse nanjye ndashaka gushimira Krishi. Erashki deka ham sabko ne. Kuba tuma majuri yacu tuba turinzwe. Nyagasani Krishi baramushimira papa uri kuno mwikiraza. Umugore ariko sha ninge washatse abandi bacumbikiye abagabo. Dore umugore. Ninge washatse abandi baragendishije. Bimeze nk'uzashaka roki mugabo wa urumwe. Ndabizi. Nare senya kubo. Krishi uramuzira. Krishi eh muze ntumve nta hitinye neye nona ni manta un Krishi jewe nizerera muri Krishi ni ramana nizera ko Krishi twese dufite ubwo bushake ngo bwa Krishi jo ni sari shakti umuntu wese ukoresha ubushobozi bwe mu gufasha abandi jo har hat ko hat aur har kisi ko waranira kuba yatabara abandi mu gihe bari mu bibazo urahita kwihagarara ku ruhande rw'abamukeneye ngo umuntu n'abari Krishi bivuze ngo twese dufite ba Krishi muri twe nanje ndi Krishi niko Krishi yambwiye ubwo nari natabaye inuma Krishi yamaye akamenyetso nanje Krishi yigeze kumba akamenyetso
umuyobozi yarababwiye ati mwese nimba uzi kujya utabara abandi mu gihe bagukeneye nawe uri krishi, nawe uri kureba filime nimba ujya utabara abantu bagukeneye nawe ubwo uri krishi. Hano hari icyo baje kufungura ku mugaragaro, krishi yikangamo mu mujyi wa Mumbai baremeye iby'umusore yabakoreye bamushyiriraho igisitati muri rompuwe. Akubura sinkwiye gukorerwa igisitati nanjye we nko muri rompuwe nk'iya Remera, igisitati cya Roki bajya babinsaba ngo bakihamanike umujyi wa Kigali nkababwira ngo ya muye muretse ndatwika nge narababwiye ati muye muretse kukimanika nge krishi bamumanikiye igisitati bitewe n'uburyo atabaramo abantu nawe ibyishimo biramurenga. Ewa wantu wa ninjye uriya ninjye bakimanike kigwaryiwe atushobora byose waremye umuntu akaririmbo baririmba atushobora byose yaremye umuntu hari n'undi waje kuri iyi si kugira ngo ashyire mu bikorwa by'uwo waremye isi. Mbega krishi bamubara nk'umuntu waje gushyira mu bikorwa ubushake bw'Imana. N'inshuti y'inshuti ndetse n'inshuti magara ndetse ababi batinya izina rye iyo bamwumvishije. Ushobora byose yaremye umuntu ni umugore we aba ari gutwikira umugabo amukina ni n'umunyamakuru noneho urumva mutwikira cyane. Okay muzinga hose twika turebe zabyino zo mu gice cya mbere muri koyimirigaya dododo muze yo ehe ni muze akantu karacyarimo mu mutwe do ndatwika ewan muzehe krishi bamumanikiye igisitati bari guserebura ubwo bwitange akomeza kugenda agaragaza kugeza ejo hahise yarahagaze wenyine nibwo nahisemo nanjye kugenda mu nzira ye ni umugore kugeza ejo hahise yarahagaze wenyine ako ubwo nanjye nahisemo mfata icyemezo ati reka ngendere mu nzira ye dushyize hamwe iyi si tuyigira ahantu heza ndetse tuzazana igitondo cy'urukundo dushyize hamwe iyi si tuyigira ahantu heza ndetse tuzazana igitondo cy'urukundo ku isi. Krishi baravuga ati aba ari inshuti y'inshuti yawe ndetse ari inshuti magara ababi batinya kumva izina rye iyo bamwumvishe nyine abaje kubafata ku nda bari kumutwikira nawe akitwikira ewana ubundi uwo ni umwe kandi iyo nsanze bari kunumwikira batanze nditwikira nkavuga ewe uriya ni umwe n'ubundi ubundi uhita utwika rega naje kuvumbura ko utwika ugapfa utana kwitwikira ugapfa rero reka tujye twica amagini biriya bintu byo kubaho tudatwika hano hari abarakaye ujya dufashe ku nda baza muri laboratwari baze kureba nimba ari undi muntu ufite amaraso ya kari kuko amaraso ya kari niyo abasha kuvamo antidoti baje kuri no baza muri laboratwari ya laboratwari rohiti mehira papa wa krishi akoramo batangira kumena ibintu ariko nino hano ikirori cyose ubwo bagihugiyemo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubushakashatsi uyari hano yumva n'ibiri kure ni krishi akamenya ko ari amasaha y'akazi cya kigo cy'ubushakashatsi papa wakoramo baje kukimena yahise ahaparika asa niyo bimeze bite akazi kane kajya gashira ubundi hari igihe umuntu ufite akazi kadashira gahoraho nanjye filime ntizikirekeraho gusohoka usanga akazi gahoraho ako nina barasona abahinde bavuze inzogera wagira ngo ni za nzogera zo muri segonderi zo kujya kurya yazana ni mu rugo kwa krishi madamu krishi avayo ese ninde ukomanze bimeze bite puriya uwo ninde ntawe papa kobwa si uyu mugozi ko mbona ikaraga buriya ni umuyaga ni kaseri rwakira gato
Mukobwa arakinga. Gikinga bamukubita urugi. Bimeze bite? Mu nyubako indani puriya. Ise yaza kureba. Puriya bamugushijeho urugi. Metalike. Sibuyu. Kuri kigabo kirinjira. Bimeze bite? Yasadunda yica no mu marido. Ye! Kino cyo kivayo rurimi. Nyirakarimi kabi. Nawe avayo. Isadunda. Sirei. Muzeyi baramufata. Muzeye tugenda tubwire ukuntu wakoze uriya muti. Warikoze ute? Amaraso ya kare wayakuye. Warikoze ute? Bacire hano bumva serwakira. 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 Punch. Serwakira. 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 Punch. Serwakira. Serwakira. Kick. Hey. Hari ufite umuvuduko muzeye ngenda nategura. Kuri papa ndakubita. Muzeye, sibyo? Reka duca akamenyero. Ntiwanzanye ku isi ukanyima amafaranga n'umurage ngo ku isi wangejeje kuri tere. Reka njye mfe kukurinda. Krish, kino kivayo bari kumenyera muzeye. Bari kumenyera papa. Tera ururimi. Krish arawufata. Buretse nyirakarimi kabi. Buretse buretse. Krish afata ururimi ararukurura. Ararukurura. Bayohano. Bayohano. Ndapfuye. Ndapfuye. Icyo kiza hano giterura ingiga y'igiti. Pima toni. Kirohereza Krishi aragisama. Hey, papa arareba umwana we. Hey, yohereza kuri iki we? Uretse kiramufata gihinduke nka we. Ibuka gifite ukuntu kigahinduka nka we. Dore ikinye buzima ibyamanimo uyu narareba. Yohereza ururimi Krishi baramuniga. Nyagasani uretse uretse. Uretse waninjo depo zakurikiriye. Krishi aratwika. Bimeze bite? Mama we. Kigabo giterura ibiti bibiri. Tera umwana arikaraga. Fata ururimi nyirakarimi kabi. Wapi bana? Dore ifoto. Dore ifoto. Mwana ari namagazi. Ari no tukoryo. Ari no bugeni. Bimeze bite? Bari mu karisiye. Bari mu kasata. Bamusanzeyo mwana kurura ikigabo. Mfite amafiyeri. Uretse uriya mugabo ntasanzwe. Uriya mugabo ntasanzwe. Buriya hari igihe ubona ibintu ukabona birakomeye. Depoza hakurya iriyo. Nagiyo munsi y'umurenge wa Ngoma. Aranakurikira. Mbega umwana ni njye wabyaye abandi baragendesheje. Aho munaze ndahaza ari hehe? Kigabo ntacyo kiraba. Tera ururimi. Kiramuniga ndapfuye. Kiramuzamura. Kigabo gifite ururimi moncheri. Kimunagana ndapfuye. Aragikurura reka mu nyine. Bayohano. Sore. Ku giti. Aha. Ku giti ndapfuye. Ndapfuye. Aragifata. Nagije gihita kizirika nyirakarimi kabi. Kaba kazanamukorore ku rurimi rwawe rugukoreho. Krishi ari noma. Ari namagazi. Umugore bahise bamuzana arupitari. Sinzi nimba basi byibuze afite na mituweli do sante. Groupe y'amaraso ye ni iyihe? Ni O positive. Any medical history? Any allergies? Ari nka rerije afite nk'ubundi burwayi yaba afite budasanzwe. Pregnant happy. Ariko puri yaratwite mu bimenye. Aratwite. Krishi yaje yakurino. Umugore utwite bamukubise hasi. Bamutuyeho urugi. Hari aba bari kumenyera umwana wawe. Is he a priya? Kandi ndiba yaramuvunnye ayitera. Puriya ameze ati ntabwo ndabimenya papa. Katurori. Niba iki bijya mbere papa. Ntugire ikibazo. Tuba bidatinze turaza kubimenya. Tubikesha wowe umwe muri bariya batwatatse twamufashe twamufunze. Umugore wawe ameze neza. Ariko mbabariye kukubwira. Umwana wawe ntabwo twabashije kumutabara. Inda yavuyemo. Muzeye witeguraga kuba sogokuru yarababaye. Muzeye yarababaye. Yarazi ko agiye kubona kuzukura akana bazajya bakina kamushajisha. Uyu nawe avuga ati imiryango yadushizeho ngiye kwagura famiye. Nyagasani. Dore ngo umwana w'indira avamo. Ni Krishi. Muzeye yaje gusenga hano. Yaje imbere y'Imana. Dore Imana yabo. Muzeye yarebye Imana arayirakarira. Hari igihe ikibazo kigwira umuntu akumva yanze Imana. Akavuga ati ngufashe. Mbega abantu badatinya Imana. Njye ntinya Imana. Ese ubu bwenge mfite urabona narabutoraguye. Ni Imana. Papa.
papa ndaza kumera sawa biraza kumera sawa katururi ntago dukeneye kurira nona kandi ni uri kurira cyane kubera ko puri yabonara gukeneye Krishna ugomba gutuma umugore wawe yongera guseka katururi kandi ibyo ni wowe wenyine wabikora niweho Krishna buriya umugore ni ubabaye cyane nk'umuntu wari utwaye n'iyo nda n'uyu ababaye ariko nyine barakwereka wa muganga uvuye kuvuga ngo inda yavuyemo yaje yakurino kumbe hari undi basa wari wapfuye wa muganga uvuye kuvuga ngo umwana inda yavuyemo burya ntago yari we iya sadunda yacine dore nge dore sadunda iza hakunino ni sadunda ewana nge ibi misiyoni irangira nzajya noneho kujya ntegera kuri Instagram irangije ihita yihindura nkande na puriya ihita yihindura nk'umugore wande wa Krishi yihinduye nk'umugore wa Krishi kumbe dore puriya wanyawe ahantu bamujyanye puriya wanyawe bamushimuse kare nyagasani buriya twabonye kumbaho bamuzanye ni kwa cya gicumba kigendera mu kagari intoki ebyiri nizo zitari paralize wato Mrs. Priya urakaza neza Mrs. Priya laneme ndizera ko wagize urugendo rwiza uza mwihabwo kanatuma urinde anjan logo ranjan jagete rate ndabizana utamenyereye hari igihe gutera ubwoba kalki dunia ariko uri mu isi ya kari njibanye takari ndumwe kwa kwirukanka isugi ziri ikinga uyu mugabo akontora ibintu atabikozeho fata intebe yimukubite ku mutwe wapi ni intebe ziranzi ngendi no tukoriyo yikanga muko se bat karne ki koshish ndi kugerageza kuganira nawe warangiza ukagerageza kwiruka ukagerageza kunyataka because halat me ntago ari byiza umugore nkawe uri muri kondisiyo nk'iyawe kwirukanka cyane weho n'uwo mwana utwite bivuze ngo inda iracyarimo nta nubwo yavuyemo rero byaba byiza wicaye madasi ibyo umuntu utwite si byiza kwiruka usara set icara se umugore wa kumbi wa Krishi aracyatwite impamvu babeshye ngo inda yavuyemo ni ukugira ngo kaka ninja kasigaye kihindura umugore wa Krishi kuko ko nta nda gafite nakaremwa karemwe n'uyu mugabo Krishkon ariko Krishi ninde hari igihe umuntu aba afite ibikorwa bidasanzwe abantu bagatangira kwibaza ati uwo muntu ninde ibyo akora abikora ati ndabiza abantu benshi bahora bibaza ati roki uwo muntu angana atabikora ati erane banaya ati ya antidote yakozwe na so bukwe rero jandi yungi ndakekuza uburyo yayikozemo se banaya mwepini jandi ntabwo ibyo mbizi ejantanke ngenda bizi ko asabal ka jawab niwe gusa ufite ibibazo by'ibisubizo nibaza riba ndakwinginze umuryango wanjye n'umugabo wanjye buno bari kunshakisha bataye umutwe erega tujya dushaka abantu babuze n'ibintu byabuze ariko weho ntago wabuze puriya uri hano ariko uri n'iwawe nta kibazo bari bugire bazi kuri kumwe nabo yagasani kumbi koko Krishi ntago yakwirirwa ajya gushaka umugore we kuko hari undi bamutuburiye uri mu rugo aziko afite undi mugore we afite umugore hano mu rugo uhinduranya nk'ikinyaruvu set buriya byose biratunganye first day for show ni umunsi wa mbere ni show ya mbere twagenda se Krishi aziko ari kumwe n'umugore kumbe bamutuburiye nawe uri kureba iyi filime wabona uzi ko uri kumwe n'umugore wawe mu rugo muri kureba niyi filime ari akantu k'akamenke bagutuburiye muri kumwe yahoya none se waburiye he mugore mwiza ukajya ubona ni umugore wawe ndi hano nturi imbere samwe doho uri imbere yanjye satni ariko ntabwo turi kumwe ngo iki kiyo turi imbere hano bya nyabyo tu aptak samajati ke main badal wakagombye kwiyumvamo ko nahindutse Atse I'm all yours. Kwero uyu munsi ubu ndu wawe. Kandi 24/7. Ntse nga ya shene yawe. Ugomba kugushimisha amasaha 28 mu minsi 7 y'icyumweru. Katorori. Ready hair Sunday selege Monday tak. Kwero ku cyumweru kugeza ku wa mbere tuzaba tujya gushopinga, tujya kureba filime za Rocky. If Jay is salary. Yeah. Salary me. Do. Kuch hazar smiles. Ntumuseka byibura. Nkuyambire. Karol kisses. Ngutubizo nka miliyari. Nicho nshaka arabwira umugore we. To.
none se dutangirire hesheri tujye kureba filime za roke ese uzi se kureba icyo nshaka ntunsoma mu mutwe dutangirire reka dutangire tureke ahahise haba hahise nyine biyibagize ibyabaye uyazika ari guhumuriza umugore w'inda yavuyemo dore ngo arayambira akaremwa baremye kukayambira ibintu ko numva ari byiza bamufata mu mayunguyungu akaremwa dore ngo karatwarwa umugabo wawe ni bogari uriya mu mama aratwika kumbe dore cya kinyabuzima bafashe ibintu ntibisanzwe umutima uratera byibura rimwe mu minota ibiri ni cya kinyabuzima यह हाइबरनेशन में जा चुका है ऐसी नींद में जिसमें इस हार्ट रेट के साथ ये जब तक चाहे जिंदा रह सकता है ni ukuvuga ngo uyu muntu ni cya kiremwa cyarimwe bafashe kimwe cyari gifite ururimi rurerure gishobora kuba igihe cyose gishakiye kuko umutima wacyo ngo utera rimwe mu minota ibiri bivuze ngo reka kwa kundi inyamaswa ishobora guhumeka iri munsi y'ubutaka igihe ishakiye ahantu hose ishakiye ahari iki kiremwa nacyo gifite ubwo bushobozi bivuze ngo igice kimwe ni inyamaswa uyu muntu ikindi ni umuntu bivuze ngo ubwo twakita mutant mutant yego krishna bharat aur ramayan mein bhi amano thi shur padkha to apna roop tak badal le ibigwe bitubwira ko kera hari ibinyabuzima nk'ibyo byabagaho barakoreka ka kanyabuzima ni kakaya kakandi kagiye kwihindura umugore wa krishi kageze hano kabona krishi baje gushakisha ninde ni karamenya kari n'uriya musore gasanga krishi bamumanikiye igishushanyo mu mujyi gistati abantu birirwa bamushimira turi intwari uratabara intwari y'ubuhinde ko kirirwa kica abantu barakaremye ngo kica abantu kabonye umuntu witwa krishi birirwa basingiza niwe kari gushaka kureba umugabo we krishi naramuhamagaye ntago karamenye ko krishi na ariwe krishi hello priya tum thik ho na priya umeze neza yego ndaza gukererwa kuza mu rugo uyu munsi kuko umwe muri abantu batwatatse yazanza mutsiyungi yakangutse tugiye kumukuramo amakuru uyu ari ikanga agiye kuturaburiza namara gukanguka araza kudufasha natwe tumufashe ni muzehe araza no kutubwira ninde uri kugerageza kuba yatera ibibazo nka biriya shyiraho puriya ahita avayo kino kiramubona ko atari puriya kubera iki waje hano nari nagize ubwoba kino kiramubona barasiranye barakoranye nta mpamvu yo kugira ubwoba uyu yagize ubwoba ko gishobora kubaraburiza kiriya kintu kiri buturaburize krishna afite ubwoba araza kunyica yagize puriya gira icyo ukora krishna mva muzane ya miti turisha umuntu krishna mwice kiriya kinyamaswa cyice afite ubwoba ko gishobora kuza kubaraburiza puriya cyita kivayo aragisajije ngo kivayo cyita kibwanuka kuvayo mukobwa ahita agikora mu bifu ahita acyica umukobwa agikoze mu bifu ahita acyica nta nubwo babimenye ko yagikoze mu bifu krishi yayise akica byihuse cyane cyahise kigwa kuri aside ayise akica kitazana baraburiza buriya umuntu yafashwe n'abayobozi ashobora kuvuga ngo regana nakoranaga n'abantuza nibyo baba badashaka kiriya kintu cyagerageje kunyica wabyimone iyo uza kuba udahari ngo unabare uyu ntago ari puriya ubuse ni ibiki nari gukora bari abantu ubundi ni bande baradushaka nk'iki mana nshaka iki ndabyumva wabahangayitse wowe n'ibibazo ariko tuza nawe wisara ahari twari kubona ibisubizo iyo kiriya kiremwa cyakabaye kiri kizima none se ubundi bariya ni bande kubera iki bari kutwataka kuki bari kwataka papa ese urakeka ni ukubera ya antidote papa yakoze irwanya ya virusi yego niko mbitekereza muze yavayo ati koko muri mu murongo muzima ariko twahita tubyemeza neza bariya batwatatse koko hari aho bahuriye na virusi n'iriya muti wabo birashoboka bisobanuye ko bari buze kugaruka bakongera bagateza virusi umva niyo bateza virusi twakongera tugatabara abantu bacu ntugire ikibazo none se gute ko laboratwari yawe bayitwitse yego laboratwari barayitwitse
lekin antidote ab tak ariko turacyafite antidote obi banza nibiba ngombwa ko tuyikena tuzongera dukora indi miti kano gakobwa katumwe na sebu Jakari kumenya ngo amaraso yange kari yava mu muti bayakuye hehe iri ya laboratwari uwo mugabo rohitimehera yakuye amaraso yange sasa nibyo kari kubazano kari kuneye ku musaza do do imaneko none se gute kese papa gute papa gibriyabo kubera ko puriya think of jet papa the antidote banaga ibaso byo mukobwa nago biri buze kurikiraho abal khatam hone wale hain pa kumukoreye antidote imbere ya maso ye ye priyana kubera ko yunguye turi imbere naga ari puriya uyarikanga tu naga ari puriya nimba bamuvumbuye atu yusi puriya swap jo hamare uyu turi imbere ni wa munyamakuru ukora kuri televiziyo witwa puriya naga ari wa mugore wanje hey bari bamuketse kumbe ni ngo kuvuga ati azanye bya ibazo bye by'abanyamakuru aja ni bya kwari tugize ngo samumenye sabalbeze ariko nibyo ari kumba zibazo abimwe ajya baza kuri televiziyo nk'umunyamakuru aja nez bahara ni gikoshish kar raha aja yageje kwishira ariko wa munyamakuru muri imbere yagerageje kubaza jariyo or is not sone cyolo ibyo akazi bubiretse tugende uje kuryama ibyo kumenyana dukura antidote nibikureba utazajya no kuduteza itangaza makuru abanyamakuru mujya mucikwa papa uzera rebya abantu rukundo rurahari Kirishina wazi kari kumwe n'umugore kumbari kumwe na kaka ninja. Unki help kar sakte. Tugomba gufasha papa. Bahut important. Ibi ni ibintu by'ingenzi. Nahi samaje. Kuki utanyumva cece kari kamucecekesha kabizo. Wari gusoma na kaminke. Ni cyami yo tanti kitamenyereye ibi bintu. Bega. Ibiremwa muntu ko bibayeho neza. Yewe ndagukunda. Wobohereje kuneka batangiye kumuhama bizo ari umuntu aragenda kibagirwa misiyo yamuzanye. Bega misiyo banyoherejeho kumugabo w'ibogari yewe kanone si ibyo ni ibiki ko numva ari sawa ntago yarabizwe ni ikiremwa baremye yewe gakanopi we e dora kaninja Mr. Mira appointment letter iyi ni letter ya rendezvous yawe from tomorrow kubera ejo waza mu kazi murakoze bagore namwe bagabo iki nicyo gihe cyo kugira ngo tuvuge amazina y'abantu babanyamahirwe batsinze muri robingo challenge Watsinze nimero gatatu tugiye kumuba 1500 bamwita Mr. Sachin Gupta wa kabiri watsinze bamwita Pujami Shila uyari hano ni rohiti yatsindiye 1000 murakoze cyane na madam Avisha ewe ni njewe kumbe hano hari umubyeyi utari yakana bamuhamagaye ngo yatsinze robingo challenge yaranyereye agiye kugwa baramufata ubufasha urenje ramanuka kumbe hari uwatabaye kaka ninja kari kakurikiye krish none ukatihinduye nk'umugore we katabaye umwana bamuhamashi uyu mukobwa yaramenyereye kwica abana akoresheje imbaraga yahawe yatabaye uruhinja bamuhamashi yatabaye uruhinja bamuhamashi umubyeyi bari bamubwiye ngo watsinze arahubuka umwana wanje umwana wanje burana abaturanyi bari bamuroze mbega umubyeyi urakoze Uyu nguyu warumenyereye kwica abantu bamuhaye amashyi yumva ni ibintu biryoshye gutabara rega bakagushimira ni ibintu byiza turakoze aka nakaduturutseho kanagaki icyo ni ikimenyetso cya Krishi buri muntu wese uteri nambwi akajya gufasha undi muntu umukeneye abari Krishi none se Krishi namukura he ibyo nago mbizi ariko icyo nzi cyo nuko Krishi iteka bari ahantu hanyaho mu gihe cyanyacyo akenewe kumbe kuko dore nguyu se achilo panjate sahi waqt aur uski kami abantu nkawe iteka bafata ikimbo cya krishi yadahari ese nakoze iki wabikoze thank you jordan ikinza wakoze icyo ndi muntu ufite umutima mwiza cyangwa umuntu mwiza yagakoze fatura ururabo listening but you got me mask ati ufite amaranga mutima y'umuntu mwiza alabni hone bia bamuhaye ururabyo mukobwa ntago yihinduye none nk'umugore wa Krishi Krishi hano urabona atamuzi yatangiye kwibuka amabizu Krishi yamuhaye ninjoro mbega umugabo w'abandi ni bogari yewe kumana njya mpaye n'akarabyo sasoka ari yatumye kuri misiyo ngo ajye kuneka Krishi atangiye kwitekerereza ari kumwe na Krishi mbega bogari banumye ni nk'umuntu bagutuma ngo uze kuneka icyamama rero ke wayi tushiduka warobye Kobwa yatangira kwibona ari kumwe na Krishi bagiye kwirira ubuzima. Yibagirwa misiyo yamuzanye. Do. Ari kwibona ari kumwe na Krishi bari kwirira isi.
Mega Krishi bivuze ngo gatangiye kwibagirwa misiyo yakazanye, utangiye kuzana ibintu by'amarangamutima n'amayimosi yo mu kazi tayari, ibi bintu baragiye mu butazabishobora bimeze bite rero. Akaba kise Krishi gatatu rimwe narayibahaye bayita ko imiriga ya kabiri ndayibaha, iyi ni gatatu. प्रिया से बात कर रहा हूं या मेरी काया से? मुझे या रेगा नांजे बंजिए कुरू कमो नो नसे आकुरीनो क्वाकाल पुरी चाची गोचे से बात कर रहा हूं या ऐसे दफगर नांदी दफगर ना पुरिया चाकाया वक्त ही का दचाचे ने जिंदी जी काल वक्त ही तो नहीं है मेरे इच्छा नफ्तेरेरो नहीं जी कल तक
nzanira amakuru nagutumye ejo cyangwa se per Carlo se apne tarike cyangwa kara zayishakira uko byamera kose. Hakunino kumbe kari dore yafashe umukobwa umugore w'abandi puriya. Doctor, doctor, sare parameters normal hein? Parameters zose zimeze neza cyane nizi sanswe healthy. Umwana uri mu nda y'umugore acyameze neza, umwana aracyari fetis ni karacyari gato. Galo se bar noneho mu mukure miyunda nona lekin kisle kubera iki kari mae stage par ndashaka noneho kugerageza kwitera DNA n'imisokoro y'umwana w'uruhinja je ko byibura byo byatuma mba muzima generator katururi kyunki aaj tak humne aisa koi experiment kabhi nahi usko kugeza none uyu munsi tarakorera ubushakashatsi kureba ko twabona ukuntu na muzima dukoresheje DNA z'umwana ukiri mu nda. But it's too early haracyari kare uyu mwana tumukuye mu nda y'umugore byaba ari bicane yayitapfa yabtaka ye bacha 3 mwine ka baka fetis iri mu nda y'umwana igize amezi 3 ntago twakuramo indi kitaruza amezi 3 nta n'ubushakashatsi twakorera kundi itaruza amezi 3 nta nubwo twakora test ya DNA ngo bikunde hasigaje igihe kingana iki hasigaje icyumweru ngo inda yuzuza amezi 3 okay denome hasigaye iminsi 7 gusa tumari 9 mwine ki takli urugendo rwo gutwita amezi 9 nkahita ndugutabara mukoro kabara urarangiye iyo ndankayigukuriramo nabundi buriya ntubuze twari move wagiye ukora twahatona nsuje ba mama nyakwigendera mwese umukobwa wakuyemo inda buriya ngo ntago bimugira umukobwa ahubwo abari mama nyakwigendera n'abahungu muri abagome muvuga ibyo bintu iyo byumvishe ako nino pele ye pata chala bwa mbere twavumbuye ko antidote banaya tha sira DNA antidote byazanywe na Car Pharmaceuticals yagiye ndetse ibyo byaje no guhura na DNA za ya mutant sabse heranga none tukomeje gukeka kuko uri kwabari ke hamwe jo antidote banaya tha ko izo DNA niyo antidote yo virus cyangwa se izo antidote oye bishobora kuba ari kimwe confirm kane gele kai ba test nakoze ibizamini byinshi ngenda muza result bahia ariko ngakomeza nkabona result azimwe bishoboka bite rero izo antidote uyu yumva ikimeneka mu nzu sasa muzeri ari kumwe na krish umwe no mu nzu arundi krish krish wanye ni uwuhe ndakeka puri yarakangutse kumbe hari undi krish mu nzu puri yameza atameze neza none sizo antidote kalme singapore jara ejo mu gitondo nzajya muri singapore ugiye muri singapore kintore kubera iki kanke kujubi kubera ko singapore ho dr arya ke dr arya wundi twabanye mu gice cya kabiri ndetse n'abagenzi be na gahunda zabo mbi bari bafite nabo ni ingenzi mu gice cya hayise hanje ariyo jo nayi sach nayi sabale karai kuno kuri kwatangiye kugaragara kari byo kwatangiye gusa nk'ukuzura muri nge ibisubizo bivuze ngo nabibona ari uko nsuye ahahise hanje sasa krish uri kumwe na muzehe n'uyu krish mu nzu ninde krish wa nyawe krish uvuye kugana n'umusaza fayo krish uvuye kugana n'umusaza fayo turore kugirana itahinduka nimubibonye ku gicucucucu uri uvuye kuganira n'umusaza kumuneka ni ka gakobwa kabateye muri inzu kihinduye puri ya kakaya kyo byanyenze gute kyo kubera iki padani yasalaga sinzi जैसे तुम दूर से मुझे आवाज दे रही हो numva gumeze nkuri kumpamagara uri kure to dur se kya ndi kumwe nawe niki cyatuma nguhamagara ndi kureshere papa ni avaz dite papa yaranumye kawo unje kuyimuzanira bita kamkare aracyari gukora ararakora he papa bina reka nje kuri papa kuna mise oya muze yahita avuga ati uvuye hano wambaye ibini ibi wisuhindura ashobora no kumubaza ibintu yaramaze kubwira uyu mukobwa kumvuye ntabizi muze yarambwiye ngo ari gukora ku bushakashatsi bw'ingenzi ngo ntumuvangire ngwino tujyane ngwino tujyane tajya kuvangira data bukwe ihari ahera nyiruka tora umukobwa arihinduranya isa zanu ni kaya yihinduye puriya kirano aza koga mu maso aza koga mu maso ako kanya itahinduka mu ndirirwa makibona akibona ni kaya do
wari wibona mu ndererwamo. Ni kibazo cye. Oya. Krishna ka yakin nahi tor sakta. Nagi cyizere Krishna yangiriye namutenguha. Hanyuma Kal ka yakin. Nawe si cyizere kari yakugiriye umukobwa atangiye kumva atagambanira Krishna. Ariko naramenye kuri ari Krishna zikari Krishna babana mu nzu. Zamubaza ariko ngiye gutegereza uruhiti mihira abanza ave muri Singapore. Arakwereka muzaye byutse afata indege yerekeza muri Singapore. Yafungaho ni muri Aziya hose avuye mu Buhinde. Niko kuvana ujya munsi y'umurenge wa Ngoma. Muzehe mahita uruhiti mihira yahise azakwino muri Singapore. Hari umusaza yasanze umusaza namubwira ati rero buriya ibintu ukuntu iyo bimeze gahunda y'umunsi ibintu ni ukubyifashe. Uruhiti mihira muri Singapore hari amakuru atariho ivumbi bamuhaye. Muzehe yikangamo. Ibi ni ibiki banyarwanda? Muzehe bamukubise amakuru atariho ivumbi. Yikangamo do muzehe nakubwiye ngo kakabazo karacyarimo ko mu gice cya mbere kasizemo dusigisigi. Kwa furagamento musore ari hano telefone. Hello, sare jawab mil gaye Krishna. Nabonye ibisubizo nari ndi gushaka Krishna. Asla kuza muri Singapore cyari ikintu cyiza. Singapore? Ab Singapore uri muri Singapore se? Wagiye ryari muzehe? Kuki utambwiye? Narakubwiye ariko ijoro ryahise sinabikubwiye. Ubwo wasaga muri laboratwari sinabikubwiye. Ijoro ryahise uyarikanga ryari papa nyagasani. Ijoro ryahise waje ndabigusobanurira. Isaha izi n'isi wambaye ibi n'ibi byo bintu sinabikubwiye. Nari ngiye no kuguha izindi detaye nibwo puriya yamenaga ibintu mu nzu uhita ucaho. Ntabwo ubyibuka nyagasani. Umusore yumva ko hari ikibazo mu rugo rwe. Yatangiye kwibuka ko yahuye n'umukobwa avuye guhura na se kandi muzanye amasabubwiye yibuka cyaje abwira umukobwa ati turi kumwe ariko dusa nkaho udahari. Yaramubwiye ati birabire mwari n'ibihindura forume yabyo bikaba byahinda ugukundi. Yibutse amubwira ati tugomba gufasha papa gushaka antidoti yo viruse byose arabyibuka. Yibutse umunsi yigeze kuza cya kinyamaswa kigasara. Yibuka kuri ya mugore hari ikibazo afite n'umunsi yabahataga ibibazo. Krisha arabiketse bimeze bite? Yayisaza yambaye imyenda ya Krishi. Uyu kumubona arikanga ibaze ko katazi n'umugabo wako. Kabonye Krishi karikanga kandi puriya wa nyawe arabizi ko Krishi ari umugabo we. Kano kagize ngo nyine Krishi aje kugafata ko karakagize kanabi karakinga. Buriya ninde uneye Krishi yamuzi yabona ukuntu umukobwa agize mu bwoba. Yahise amenya ko yatari umugore we tu. Yahise amenya ko yatari umugore we. Umugore wanjye aranzi ko ari njye wica n'amajini. Ni gute wowe utanzi Krishna ngwino nabare. Ibaza ari guhamagara umugabo we Krishna. Urinde muko urinde ndi puriya piyamira banyita puriya mahira piyamira. Ntabwo uri puriya puriya je ndi puriya maze umwe namba uno utamunagabanye maninja we. Ntabwo uri puriya uri puriya ndi iyo uza kuba uri puriya Krishna kumwe wakabaye uzi ukuri Krishna. Kuri hagati ya Krishna na Krishi aramufata. Mbwira urinde ko bwahita hinduka noneho tujye mu mitsi ko bwahita hinduka utera cya kiganza cye. Krishi aramufata. Tumari puriya wanjye ari puriya wawe. Yahita amenya uwo ari we. Puriya wawe yahise amenya uwo ari we. Krishna Krishna niwe Krishi. Ni njyewe Krishna. Yego Krishna ni nanjye Krishi umwe. Umukobwa yarikanze yewe gaye niwe nyirudutendo. Amarira yawe ashobora kuba yatera yagira ikibazo kuri Krishna akayitaho ariko Krishna ntabwo wancukisha utwo turira. Iyo nafashe ishusho ya Krishna mba nica n'amajini. Puriya wanjye ari hehe? Ari ahantu harinzwe. Puriya ndetse n'umwana wawe uyu yari yariyebye azi ko inda yavuyemo yongeye noneho gusarata umwana wanjye nawe arari birahanda umwana wanjye imiryango yadushize yarababaye kumva ko umwana wakiriho ugiye gupfungira umugore n'umwana. Nyizera ndakubwiza ukuri Krishna na Krishi yaba ari wewe yaba ari Krishna munyizere. Umugore wanjye ari hehe? Twasize agiye kuwamubwira. Murakaza neza mu isi ya Rohit Mihira nako mu isi ya Kali Dr. Rohit Mihira. Mbabarire abwe marizi ki khilaf ya mbare kuba nakuzanye hano nta bushake bwawe bubirimo cyase nabanje no kukubaza kejawab. Wagiye muri Singapore gushaka ibisubizo ete Singapore tu bataye mbwira
cyajana muri Singapore habonye iki yehi kenza icyo naboneye nuko umugabo cyangwa se umuntu adakwiye kugerageza kuba imana nicyo nabonye Kaisal pele imyaka myinshi yahise Dr. Arya muri Dr. Arya yari yaramfasha nk'imfungwa muri Singapore muri Singapore muri icyo gihe Dr. Meria yari yaramfunze yaje kunkorera ubushakashatsi budasanzwe Dr. Matur reka bakwereke uko byagenze cyagiye Dr. Arya wo mu gice cya kabiri yari yarafunze uyu musaza Dr. Mihiraro Hiti Agar Meraye buno bushakashatsi nibugenda neza Tumek naya Rohit Mehra banal Daza kuba ubwanjye ndemye Rohit Mihira wanjye Nisike DNA Binyujije mu maraso ye na DNA yise Jisme Rohit jaisa hi dimag hoga Rohit jaisi hi shaktiyan Ndetse araza kuba afite imbaraga z'umubiri n'izo mu mutwe nk'ibya Rohit Jo chalega Ariko Rohit Mihira ndiburemera araza kuba kontororwa nanjye Dr. Arya ne mere di Dr. Arya yabashije kurema umwana akoresheje DNA zanje turema ngingo twanje Papa age nikla Ariko uwo mwana yaje kuvuka yaramugaye Arya ne Dr. Mathur se Dr. Arya nibwo yaje kubwira Dr. Mathur ngo uwo mwana wari wavutse yaramugaye bagende bamwice mbega bamukure mu nzira ntacyo amaze Para Dr. Mathur ne aisa nahi Ariko Dr. Mathur ntago yabashije kwica uwo mwana yaragiye afata uwo mwana mutakora ruferi n'ahantu ahubwo hanyuma umugabo w'umukire yaraje muri Oruferina yadobuta umwana wari waravukanye ubumuga aragenda rero uwo mwana murira nk'uwe bisobanuye ngo umugabo nakuze mfata nk'ari we papa wanjye ntabwo wari we papa wanjye kuko uwo mwana w'ikimuga wavutse nta wundi utari njye avutse binyuze mu turemangingo twawe bivuze ngo uri papa wanjye mama we uyu mwana yavutse bamubyaje avutse ku turemangingo tw'uyu mugabo ndabikunze ibintu byose bino bigiye kumera sawa nakubonye ndetse ndi kumwe nawe bivuze ngo uyu mwana ubwo ngubwo nyine avukana nande avukana na Rohit avukana na Krish nakubonye none mise mbona ibisubizo byanjye byose mujemera ilaj bivuze ngo ndaza no kubona umuti wa kondisiyo yanjye muze rero ndaza kugukeneraho ubundi bufasha bukenya mekese help karsa ubuhe bufasha ubuhe bufasha nkeneye umwe umusokoro wawe imisokoro yawe bon malo tunga nayigwe iyo misokoro karuna tu nana gufasha pe batume busabwo nahoga ariko nawe ibyo uri gukora ukamenya kugomba kubihagarika he dunia jo tumne banaye ugomba kurimbura inosi yawe ntoya waremenye papa Kya main aapko dad bula sakta hoon? Ese na kibazo nkwise papa. Bula sakta. Cyane rwose niko ndi bukwite. Tu meri dad hai? Niga nanjye uri papa wanjye nubwo ntandezo yawe inzi wanshize ku isi. Terms and conditions. Baba ukwita papa nta na kondisi uri bunkireho nta mabwiriza. Bahut taklif hogi aapko. Kyunki tab main aapka DNA us bacche ke bone marrow se nikalunga jo is waqt. Iyo utaza kuma imisokoro yawe nari gukuramo imisokoro y'uriya mwana Puriya atwite ari we mwuzukuru wawe umwuzukuru wanjye yaraswe yapfuye ariko natekereje ko oya oya zinda umwana aracyari muzima umwuzukuru wawe kubera ko Puriya ari mu bubiko bwanjye ubu ninjye wamufunze urashaka kumubona muze baramumwereka bamwereka umukwe we mukazana okay banza amasano banza ikinyarwanda twatwika katururi ariko Puriya Puriya ari hariya jo baha hai uriya ntabwo ari Puriya wabonye rero uri mu rugo Mary Manwar Kaya undi uri mu rugo usa nka Puriya ni miyutanti nabohereje yaje yiyoberanije ikigira Puriya Puriya wa nyawe ari hano kandi ararinzwe ndetse n'umwana twita ari muri kondisiyo nziza ndetse n'imisokoro y'umwana ushobora gutekereza ko turi twenyine nonaha ushobora kudutoteza uko ushaka ukaduhohotera ubu ni muzehe ariko naguze imbaraga z'amarira y'umupapa
नहीं जानते bitewe n'uburyo ari bukugereho yihuse cyane mama we imbaraga zacu niweze imbaraga zacu ndetse niweherezo ryawe nyirumwana yaje atarwiyombitse yaje nk'iyagatera yiyisiye umwana wanjye wa nyawe ari mu nzira za krish krish yaje mama we afite uburyo agenda burukama n'ubugenge ari n'amagazi ni gikigabo katurore krish yahageze arashaka umwana we bavuze ati naguze imbaraga z'amarira y'umubyeyi ushaka umwana we yazanye na ya ninja bita kaya yabonye ko yari iri ku ruhande rubi yatangiye gufatanya na krishi wa mukobwa uretse mushwaratura nisadunda shyira ku ivi avunira ku ivi rimwe njya nkubwira ati ngufashe navunira mu mavi n'ibiriya baba bavuga muze batangiye kumukuramo imisokoro umwana aratwika ufite ubugeni dore amafeyeri ari n'amagazi katurore kaya nawe yaje kubitara n'iki uretse kigabo dore depoze isadunda ndapfuye nasadunda nagana kaninja kamwizirika uretse karavuna krishi krishi mfite buryo ki twanyaguza amabagabo katurori uyu ya misukuru umaze gukura mu musaza baje kuyimutera arebe ko yakira kari kakuba pararize krishi krishi arihuse tarajya kure bamushyiramo ye ye nyuma ye ye hey kaje karabura ndapfuye kaje karabura uyu yaje yaje kureba puriya ye krishi ahari icyo bari kurwana kirabura bimeze bite kimucara kibara kimucara kibara aragifata buretse musarara bari ibintu byose ni ugutegura uretse urebe kari karaze aragaswati ibintu byose ni ugutegura nakubitaga nateguye kari karagaraga arategura arategura kanze niwe aratwika rimwe nta mwana unyara ku kabari krishi aratwika kumba ari hano bamwoherereje yabonye umugore we yabonye umugore we ni umugore we yajarira aranatwite umeze neza bebi zo yego hari n'uwo kurebye nabi mufoshe mufoshe yararebye aha krishna kari ntawe uri hano kari ntawe uri hano ari hehe rero katurori kari arahandi hantu yagiye bagiye gukuramo imisukuru ngo bayimutere barebe ko kari noneho yagaruka twika uwari pararize ibimuga biri kugenda do noneho najyaga mbatesha umutwe ndi pararize noneho ibaze umuntu bazahura ari muzima najyaga mbafata ku nda katurori ubu noneho ndi wese ariko iri shusho nsigaye mbaha muba muri kuribona cyangwa ni bimwe byayo injira papa dore ukuntu akurura si intebe ye muze ari mu kagare uretse ameze nabi nibwo bakimukuramo sukoro ubu nabonye ibirenge byanjye urumva umeze ute kari ngo iki jingoye mba ndi kuvugana na papa sibyo kivanga mu kiganiro arababara bagihinga batagira disipurine umuntu aravugana na muzehe umubyeyi kandi ntacyo wamugereranya nacyo mukamvangiro kambica mbega umugabo yahise abyica genda avugana n'umubyeyi umubyeyi nakubwiraga bari abagihinga nuko batuvangiye umubyeyi rero iri rero ni nk'itangiriro sibyo dadi amaraso menshi agiye kujya yameneka katurori yesika yego kare
Kanye wakoze cyane. Thank you so much. Wakoze cyane. Tumhari wajah se. Kubera wowe. Rohit Mehra ari kumwe nanjye. Ab tum jaabiyo. Itugarukano. Angelia. Turuka uwa buri hose. Mene tumhe banaya tha. Garuka handi kuri ya facility hamwe nakuremeye. Hamwe nagukoreye. Dore do. Mugabo tangira kwiyambika ibyuma. Tabikoze. Mugabo yiyambika ibyuma. Mugabo yambara ibyuma. Hey. Yambara ibyuma. Mugabo yarubatse afite amafaranga yaragiye yubaka ahantu mu misozi. Ahantu mu misozi kumabuye ku rutare. Namwe muri abakire mwaragiye mwubaka mu misenyi. Mukobwa vayo. Yasadun. Do. Mbege ninja. Kari. Mazine nyakuri mwita Viveko Buru aratwi. Yakinye filime nyinshi cyane. Ni dunia meva kusakar. Ese nago yishimiye kugaruka mu isi yawe. Kaya. Kureba kara ari kugenda. Kari we. Kaya. Abka bona nogiye kumutanga bamya nawe wibonera imbaraga za Kari. Sonye kokatunga. Je kurimbura kiremwa muntu. Ndangiza ndeme ubwoko bw'ikiremwa muntu bufite imbaraga zidasanzwe. Iyi sigiye kubi yangi. Yakaba yarabaye yacisi kuva na kera. Ariko wahisemo inzira itandukanye. Sibyo? Mira yakinto. Ubwo wangambaniraga. Si wangambani nka kwihorera. Kumbe harundi waje. Krish. Hey, Jantata. Narimbizi kugiye kuzana Krish hano. Ya zarurle. Narimbizi. Onikale. Ormeye Jantata. Ndetse ibyo nanjye nibyo nashakaga kukora. Taratera. Kari gakubwa karagenda kavamo benshi niwe wakaremye itagafata mu bifagaca urutirigongo urutirigongara ruca rimwe gusa ubundi na mwana unyara ku kabari kwabwa bamunaga mutsi y'umurenge wa Ngoma umusore avayiruka cyane arebe kwabwa umusore yasaye nk'uwe mtangira umukobwa areba meza ati no mukobwa warumaze guhinduka muri abantu mwese rega muri babi ariko ikibi nabantu muguma muri babi mudashaka guhinduka nimwe kibazo no ubunda babi byo naribi kibi nabantu mutajya muhinduka mumenye ibibi byanyu Krish numujinya bahut zarur padne wali hai naasoon ki uraza gukenera marira yawe chakira ko buya savings buyibiki naga igihe cyo kurira kiragera uraza kuririra so papa wawe Sorry. Hey, nako papa wacu nje nawe. Papa wanje nawe. Yego. Haye. Je nawe turabavandimwe bro. Abahungu babiri bahuriye kumubyeyi. Itandukaniro rihari ni. Hari umwana wavutse ku rukundo. Dr. Arya. Genda umwana wavutse ku busazi bwa Dr. Arya. Imeyarana. Baza papa wawe nimbuta nyizera ko nanjye atambyaye. Nanjye batankuye muri we aza kureba se papa nesifinga icyo nabukuyemo ni imisokoro mu mubiri we nta kintu yarababara papa we nabasha kubaho niyana hirahi Krishna uyu mugabo nabasha kuba isiri burangire none se muze uri gusaba umwana umwe ngo yice undi mwana wawe yeah I like it ndabikunze apiecha icyifuzo cyawe ndaza kucyubahiriza papa Krishna arumva abana bagomba kwicana Krisha fayo punch tibi nakora afite ukuntu yihuse cyane Krisha tera wapi buretse nta mwana unyara ku kabari arabagukara gitera Krisha arabagukara gitera Krisha ntagara umwana fayo wapi subiza hariya Krisha bamufatisha ibyuma igabo kirano gikontrola ibyuma kitabikozeho kirangije Krishi kigabo kigukubita kitagukozeho akandi kanya kikagukubita kiguteruye kikakwima umwanya wo gutora amabuye mbega iki kigabo kiratwika katururi cyagize gutya gikura y'ibyuma katururi kura y'ibyuma hey Krishi arakubitwa
bimeze bite? Krish yarakubiswe. Krish yarakubiswe. Yeah. Krish gikura y'ibyuma byose. Kirabimushumuriza dore ibyuma cyamurunzeho. Sinzi ko ari wabasha kurokoka. Krish yarakubiswe. Kigabo kiza kimusatira. Gifite ibibaraga kiranaguruka. Do. Kimuri bubi. He, kiranaseka kurya giseka nabi. Rimwe, rushi. Rushi. Hey, papa arareba. Umwana we Krish ari gukubitwa. Bari kumukubita bamuteruye ku buryo batari kumwana kanya ko gutora amabuye. Katorori. Meri Jeet, tumhare aur tumhare bacche ke ant. Yatsinzi yangiraza kugaragazwa n'urupfu rwawe ndetse n'urupfu rw'umwana wawe. Yagasani. Krish. Es vanchka koi anch nahi rehne tu. Nta numwe mu muryango wawe uri buze kurokoka. Krish baravuna. Bamukandagiye mu gatuza. Yeah. Krish nuko byagenze. Krish baramurangije. Krish kiramwishe. Ndetse kiranamubwiye ati nta muntu wo mu muryango wanyu uri buze kurokoka. Krishna. Krishna. Nuko yapfuye. Thank you dad. Niba papa. Akica. Icyifuzo cyawe nkigize impamo. Abapku marniki. Uno no narubwe ngombwa kunyeneye kukwica. Kyonki hapke sachi bete ki mot. Kubera ku rupfu rw'umwana we wanyarwo. Kine na hite. Narwo ubwarwo ruri buze kukwicira. Nuko cyaciyeho. Uya turupfu rw'umwana wawe ubwarwo rurakwicira. Krishna. Krishna. Krishna, Krishna. Krishna. Guruka. Krishna. Yeah. Krishna. Krishna. Krishna nuko ibyo byagenze nuko yapfuye. Muze yararebye. Cyagi stati cha Krish. Dore ngo barakirimbura. Cyagi stati barashyize mu mugi. Barakirimbuye. Turore. Yisi umuki hagati bose babireba muri rompu kuri cyagi stati abantu barareba polisi zivayo yeah yeah katorori itangazamakuru riba ribivuyeyo abapolisi bavayo ewana white tv nayo ivayo iyo ni youtube channel itwa white tv usanga amakuru y'ubwenge mwibuke no kujya kuyireba mukore subscribe imbundi kigabo kirazihengamisha abanyamakuru ba white tv barabireba bira bintu nabibonyera imbunda barazihengamishije bahita ba kamera dore kigabo dore ifoto kamera kirazibambura izo kamera za white tv muzizane hano genda ni kamera kanitwikire kanitwikire ejo mutazana bya editing logo ko jiski zarura uwo mwese mwajyaga mubona ngo ni byiringiro byanyu wa undi mwishingikirizagaho ne martia he kari ya murimbuye krishko krish wanyu namwishe abantu barikanga abantu bo bonye ikibazo nk'iki babiringiye krish none krish yapfuye ahita se Bene Krishko. Krish na mugize wa wundi upfira abantu. Orabari he. Ubu ngubu. Amen. Agiye gukurikira puri y'amahira gupfa. Dume. Unzanire puri y'amahira. Ako kanya. Abashinzwe umutekano. Special force. Aho polisi yana niwe bafayo. Bimeze bite. Mere bas anime jitna ziada fuck. Uko atinda kungera puri y'amahira umugore wa Krish. Ko. Niko mwese ndibuze kubatoteza mbahemukira. Sibyo? Abarebe show kamera arabanza azamura imodoka
atayikozeho abantu babireba kuri televiziyo Live kuri YouTube channel yitwa White TV mu modoka arabushwanya gusa abugira uburere bwa kajugujugu bwa special force buturitse atabukozeho ibi ni ibiki banyarwanda muze yaje yakunino muze yaje hano arabona izuba rigiye kurasa muzehe yabonye izuba rigiye kurasa abona indererwamo ziri hano z'ibimene nyinshi umwana we yapfuye muzehe yarebye hano afata ya bike yari yarakoze ngo ishobora kuba yakorana n'imbaraga z'izuba ikaba yagarura ikinyabuzima cyasaga nk'aho cyarangiye atangira kuzirebesha hano arebe bwa bufumbuzi bwe nimba bwazura umuhungu we n'imbaraga bavuga ati zituruka ku mirasire y'izuba umuntu ashobora kuba yashyira ku murongo neza ikaba zazura uwapfuye cyangwa se ikimera cyapfuye yifashe imbaraga z'izuba izuba ryaraje ripima muri ya bike rirangije riboneza mu rubavu rw'umwana wapfuye Kirishi gusa ziriya mbaraga ngo hari igihe ziza ari nyinshi ubwo zikagushwanya gusa ugapfira rimwe keretse ngo ufite filitire kandi iyo filitire bisaba ifite ubwonko ibashe kuba yabara imenye ngo haragenda imbaraga zingana gute z'imirasire y'izuba hasigara izihe izidakenewe zakwica umuntu zigume aho izazura umuntu zize imbaraga zabaye nyinshi zitangira gutwika Kirishi muze harabibona imbaraga zimaze kuba nyinshi zatwika Kirishi agapfa gasani zitangira gutwikana imyenda ye muze yarabibonye akeneye filitire kandi yaratubwiye ngo ni filitire ifite ubwonko ati filita ifite n'ubwonko iyo yonyine ishobora gutabara Kirishi kugira ngo imirasire y'izuba imbaraga zigera kuri Kirishi zibe ari imbaraga zibaze ziri mu rugero zitaze ari nyinshi zikamushwanyaguza nk'uko cya kimera twatangiye gishwanyagurika arabigenza ate zehe ndakwinginze mana muze yatangiye kwitabaza imana katorore muzehe azi imbere ya rwa rumuri we abafiritire mbega imbaraga zimunyuremo aba nk'akayunguruzo we agena iziri bujye kuri Kirishi ariko ubwo ni ukuvuga ngo uko byamera kose we ziramwica imbaraga ziri mu rugero ziringaniye zatangiye guca umusaza zerekera muri Kirishi za mbaraga zishobora kuba zamuzura ariko sinzi no gushakashatsa uyu musaza yari yarakoze Kirishi wari wapfuye atangira kunyeganyega muzehe yigize akayunguruzo Kirishi atangira kunyeganyega Krishna ntuzigere utekereza kuri wenyine kuko buriya nta muntu n'umwe ujya upfa ubugingo n'imbaraga buriya zirihindura zikava mu mubiri umwe zikajya mu wundi ndetse ubuzima bwacu bwa mbere bugaruka mu bundi buzima bushya niko abantu bizera ibintu bya reincarnation bizera se bya incarnation zagaruka mu bundi buzima bwawe imbaraga zacu zongere zihuze nge nawe iteka tuzahorana ndetse nzaguma ndi muzima muri wowe no mu bitekerezo byawe ndetse iteka nawe uzaba mu migisha yanjye bimeze bite uyu mubyeyi aguha umugisha muzehe imbaraga zaramushwanyaguje gusa umwana warazutse hey Kirishi nubwo azutse ariko nta kabaraga afite Kirishi dora marira uyu bamubwiye ngo nataza ni umugore wa Kirishi barica abantu bose byabaye ngombwa kavayo yigemuye kavayo kigabo nacyo kivayo mugi cyawe ufashe kizi ko cyishe Kirishi gusa tubonye bamuzura we uriya mugore nitumuzi mama mva kana mama ngwino ariko ndakwiyamye mama ndekura umugore w'abandi ntabwo bamwica ngendeba tugendera hati umugabo wayigeze kuntabara twijyane rero natwice turi babiri nembura umugore wa Kirishi Kirishi twese yagiye adutabara ushaka kwica umugore wa Kirishi n'umwana we none natwe twese twicane abaturage hano bari basigaye bakunda Kirishi cyane ntacyo atabakoreye kandi nta gihembo yigeze abaka ni ukubafasha ibigoryi by'amarangamutima arabiyobeje kirema koro nkitaraho bw'abantu umwe mudafite kirengera umeze nk'amasazi kuri njye
nashkwanya guza igihe cyari cyo cyose. Sipacha. Ni gute mwatabara uwo mugore? John Baker. Turatanga ubuzima bwacu kubwe. Oya. Ubuzima bwawe nibwo turi butware. Kurwana. Ndabikunze. Uteseho. Bacana ufite kwiyemera mukuntu. Utagutokewa. Kuba ndi mutosebe maziki. Krishi yavuze ko umuravare w'ingenzi ntacyawunyeganyiza n'ubushake. Iki ni igihe cya kari cya Krishi cyararangiye. Krishi ni umurava na kuraje biba muri twe. Ntago wabyica biba muri twe. Twe watwica ariko Krishi azaguma ari muzima. Krishi kugeza igihe ubwo buri umwe muri twe twese uzatwica. Krishi azaguma muri twe. Umugabo yagize gutya kumva abantu bana amagambo batangiye kumubwira mabi ati Krishi aba muri twe. Iyo yaba yarapfuye azaguma muri twe. Aboherezamo ibyuma bose abice. Dore umugabo bose aboherejemo ibyuma ngo abice. Ibyuma byari bigiye kubajomba birahagarara. Buri umwe ikigabo cyari cyamugeneye akuma. Akuma ke ibyuma byanga kugenda. Cyacyana cyari cyagiye no kwihisha. Mbega urwana rwatwikaga. Kumbe ibyuma byaje rujya kwihisha. Umwana yararebye araseka. Bimeze bite? Nyiri umwitero we. Uyu mwana ari kureba iki? Nyiri umwitero we. Bimeze bite? Dore umwitero yarahindukira. Bimeze bite? Kureba inyuma ye. Rengera umwana. Dore ifoto. Dore ifoto. Krishi agira gutya akarya n'ifoto. Yaraje abanza kurya n'ifoto. Umujyi hagati. We. Kari we. Ugize ubwoba se bigenze ute? Ko mbona uhabye. Hey! Krishi agarutse arenze. Afite umujinya. Ahindukiza bya byuma. Abyohereza kwa Krishi. Krishi arabanza arabibona. Abisubiza yatabikoze. Ikigabo kirikanga. Krishi agarukanye imbaraga zidasanzwe. Kubera za mbaraga zizu. Yewega. Ikigabo kirabanza gicaho. Hey! Kibonye bikaze. Krishi agira gutya dore imbaraga noneho ziyongereye. Aritupa. Kurikira ikigabo. Bimeze bite? Mujyi hagati. Mujyi hagati. Krishi yakurikiye. Naho ujya ndacitse. Tekinike ya nyuma ni uguca isheni. Naho ujya. Aragikurikira. Hey! Krishi yongeramo akavitenzi. Umwana ari n'amagazi. Ngo niyo ari kuguru kubona moko. Harimo atukoriyo. Harimo ukuntu. Hey! Mu mujyi. KCT. Barazenguruka. Yakiniza. Yagifashe ku gakano. Paci. Paci. Agikubita giteruye. Acima umwanya wo gutora amabuye. Katurare. Very patchy. Arabanza arifora yitonze. Dore utukoriyo. Uyu mwana afite ubugeni. Avayo. Gifata mu ngoto. Taje barayisenya. Barayisenya. Buriya inzovu zirwara ibyatsi birarenganira. Paci. Paci. Kigabo yaragiye aragikubita. Acima n'umwanya wo gutora amabuye. Kigabo agikubita giteruye. Funira mu mavi. Bimeze bite? Dore ikigabo. Hey. Paci. Hey. Mu kirere. Uretse. Katurari. Bose ni babi. Hey. Barafukana. Manuka muri kaburimbo ya mihanda yacu barayangiza ibikorwa remezo barabyangiza ibikorwa remezo none se bigenze gute ibikorwa remezo ni Yesu na Satani bahuye ngo baturage nabo nta makuru baba bafite ibikorwa remezo baracyabyangiza dore ubutaje bwa butaje bw'abakire tuba twarubatse buduhenze bari kubukiniramo dore amafaranga ukuntu bari kuyakiniramo kiki kimwongera umugeri taje y'umukire arayangiza buriya ni ubumiliyoni bw'abagabo bari kukiniraho ubutaxi bwatiri kuriba ubona amataje atangiye kugwa ibikorwa remezo mwana vayo kiki shwanya guza amabuye bimeze bite uyarariba musubira inyuma warwana ari no gutabara abantu mwana ari n'amagazi narakubwiye ngo ndacyari n'ubugeni ndacyari n'utukoryo umunsi ku wundi ikigabo cyaje hano gisunika etaje mwana mabuye agiye kugwira abaturage ari kuyangiza arebye abona ikigabo gitangiye kugwisha amataje etaje zuzuye abantu mwana arabibona avayo ni Krishi aratabara ati etaje yuzuye abantu barayisunitse umugabo araza agasunika nka ka AKCT kakagwa biyafaye abantu bose bagiye kugwa akagurupe k'abantu nka 20 kagaterurira rimwe mwe muri aho ndashe ibikorwa remezo dore miliyoni z'abakire hariya ntiwamenya n'uwujya kuregera ngo akwishyure wapi
dore taje z'ingagari ari ingagari itejwa n'umutima umwana akomeza azenguruka kugenda utabara abantu etaje arayikorera umugabo yikorera etaje ku bitugu bye uyu aramureba icyo kiva rikamufatirane mu gihe ari gutabara abantu krisha ari kumanura etaje gahoro gahoro dore ngo kiramufata dododo cyaramutamitse kiramutamitse cyaramutamitse krisha ari gutabara abantu krisha akunda gutabara yaremera kubitwa ari etaje itagusha abantu hasi ayimanure gake gake mpaka igeze hasi KCT yose yuzuye abantu dore umwana ngo arayimanura gake gake ayishyira ku gakanu cyamufoshe etaje arayifata ayimanura gake gake etaje yuzuye abantu dore ukuntu bari gukinira ku mafaranga y'abakire nako bakinira kuri keredi z'abakire ntago kureba hasi hari akana gato kataragira gahunda i Kigali katazi ngo Kigali yobo wite nyine twatwana tw'uduhinja kaba katazi bijya mbere kataramenya uburyo amafaranga yatubanye ubuki Saturi umugabo wanjye ari he ubwo abandi bari kwirukuyaje kwishakira umugabo bagaba arabizi barabuze Saturi yo kari nanjye umugabo umwe ku mumumbe dore kari dore beto ukuntu zinaga ibice bya beto umusore kumbe yagerageje atabara abantu ndetse araza yunamira iruhande rwa ka gahinja byibura rebe ko kano gahinja nta cyakica ni umusore we buri gihe aba ari gufasha abantu yishakira imigisha n'ubundi arabizi ko gakondo yatari ku isi akura nanjye nkora ibyo nkora vuba kuko nzi ko gakondo yanjye ntago ari hano ku isi niyo mpamvu ninja ngira gutya ngiye nkanatwika nkazibwiza ukuri gakondo yanjye ntago ari ku isi Gatorore yarakubiswe koko Krishna Krishna Nachanagrana mbega ukuntu umuryango wongiye kwihuza ari byiza sate umuryango turahuye njyewe murumuna wanjye nimba atari mukuru wanjye noneho n'umugore we n'akana umuryango urabona tudahuye none se nice nde bwa mbere papa nice papa ya cyangwa bace nice kano kana batwite urumva ugira umwana uyayita se birebe ntuhore ikiremwa muntu gisanzwe nigambeda umwana usanzwe uraho mbega urasanzwe uri papa w'umunyantege nke kurayiguma atera mu nda y'umwana batwite utaratera uyatabara uruhinja rwe n'undi munsi imiryango kuba ndi umuntu ntabwo ari intege nke ntabwo nizo ntege nyinshi mfite kuba ndi umuntu kuko mfite imigisha ya buri mupapa wese mfite urukundo rwa buri mwana wese wo muri iki gihugu barankunda ababyeyi birirwa basabira krisha imigisha nka kuriya nanjye mba nicaye nkabona abakecuru baranyandikiye ngoroka imana igihugu umugisha udukorera umuti iriya migisha usanga ariyo ngendera ugasanga buri munsi ndatwika bamufatishije kuri sumaku si we wambaye ibyuma yambaye ibyuma azi ngo ni ugutwika bamufatisha sumaku mwana vayo dore gipfunsi amukura iryinyo amukura iryinyo amukura n'ibyuma kubita ku mutima kura amenyo imwe kirisha mumena umutwe turi gipfunsi aramufata arabanza amukura hano kuri iyi sumaku yamufashe kature krishi aramunaga ku kamodoka aragifata vayo hano araterura depoza hano arongera aramusubira depoza ku kamodoka mugabo yarakubiswe amukubita muteruye umuhanga gukubita nakubwiye ngo gukubita guteruye ku buryo utazabona n'umwanya wo gutora amabuye krishi ari n'ubugeni krishi ari n'udukoryo Katorori ikigabo ni uko cyaguye mu bifera beto umugabo ni uko byagenze ni kare krishina kiraho baramutera krishi ikigabo ntago kirapfa cyamukubise fera beto mu bifu siripurize
siripurize kuri sevarante sinyiguhaye uko cyamujombye kirisha manuka ryo kirisha manuka ryo kirisha nahaguruka kirisha na kigaba kiwe kiracyari cyose abo bafutse nibo bonyine bashobora gupfa kandi njye nago navutse bikaba baramuremye bamukuye muri DNA z'uriya mugabo rero njye nago napfa yikuramo dufera beto ahita aseka yarasetse nanjye mpita nseka seka nabi gusa ntaba yaborosheje krishi yakuyeyo ya karamu yakuyeyo ya karamu ya papa we areba ibirahure biri hano wibuke ino karamu hari ukuntu ikorana n'izuba ariya amashanyarazi ukaba yohereza mu kintu akaba cyashwanyagurika imbaraga zibaye nyinshi krishi yarabanje arakibara ahita avayo yihuse cyane dore aho tukoryo uyu mwana arategura afite uburyo cyo ategura yabonye izuba rije rikubise mu birahure by'amayetaje byagemereka ahita arikubita muri ya karamu ye neza aragenda afatira ifoto mu kirere za mbaraga za ya karamu na za mbaraga z'izuba bihuriza hamwe imbaraga zose zimaze kugera mu ikaramu ndagira ngo ukurikire filimi iki kirareba noneho biriya ni ibiki akoze kirisha afite ubwenge aba yateguye za mbaraga zerekeza mu kigabo ni imbaraga iyo zidakontorowe aho kugira ngo ube muzima ziragushwanya gusa ikigabo cyarasetse kiramuseka izi mbaraga se misenseka kiramuseka imbaraga zitangira kugica intege zitangira kugica intege imbaraga z'izuba ikigabo gitangira gushonga umugabo abigikoma umugabo abigikoma atangira gushonga uko ikibi cyaba gifite imbaraga zingana kose icyiza gihora gitsinda ikibi ibyo byo ugomba kubimenya uko wakora ibibi byose icyiza birangira kigutsinze niyo mpamvu twe twashyize imbere gukora ibikorwa byiza kuko twamenye ko gakondo yacu atari ku isi ikigabo ni uko cyashwanyaguritse do cyabaye igikoma menya uyu mugabo yanywaga igikoma we kandi igikoma buriya kijya no kuri seriva yibutse pamubwira ati krishna ntuzigere utekereza kuri wenyine kuko nta muntu ujya upfa hamesha satre iteka njye nawe tuzahora turi kumwe ni amagambo papa yamubwiye mbere yo gupfa nzahora ndi muzima muri wowe ndetse no mu bitekerezo byawe ndetse nawe iteka uzahora uri mu migisha yanjye krishi yaramaze guhagarika ikibi bita kari cyari kimaje kuzonga isi iki ni igice cya gatatu cya krishi tukiri kureba ndetse ntabwo kirarangira barakwereka krishina hashize amezi atandatu Mr. Krishna nta muntu uzi ko ari we krishi yabigize ibanga atabara kwaje Mr. Krishna congratulations felicitasiyo wabyaye umuhungu ubu noneho wakwinjira kumbe krishina yibarutse yabyaye akana k'agahungu krishina yaribarutse kwibyara ubundi biranezeza singuhaye album krishina yaribarutse krishina yaribarutse uyaraseka bada iwana ubundi umugore ni umwe ku mubumbi ni njye washatse umugore abandi bacumbikiye abagore mva ariko umwe n'umugore we katorori bada kashi papa ya ndifu nakwifuje ko papa yakaba yari hano akabona umwuzukuru we n'ubundi ari hano papa wawe umwana wacu twabyaye namwitiriye sogokuru we rohiti wapfuye akana yabyaye akise rohiti uyu guhindukira buri umwana we umwana nimba agiye ni umwana ukivuka nimba bamwibye umwana wacu ari hehe umwana agiye wari ukivuka uruhinja rwa krishi umugore kureba muri parafo abona umwana niho hari yaririye y'ifoto dore umwana wacu nimba yavukanye ibaraga bidasanzwe nawe twararebye abona umwana ari muri parafo nyagasana ari gukina n'imbeba mbega umwana ibibaraga avukanye n'ibya papa ubu nzabivamo twasize krishi yibarutse umwana wumvaga ni namba uno hirya iyo nino ndacyari wa musore ushimwa n'imana n'abantu ndetse abanzi ntibangereranya abamenye ntibanshidikanyaho ndi sherifu w'umujyi wose wicaye muri izi filime imana iguha umugisha ndagukunda cyane ndetse krishi yakomeje akazi ke ndetse buri gihe aba arinze umujyi
yanaza kubanira karinda irondo akareba igisambo giteza akavuye mu mugi kwasiza arinze umugi igice cya kane ni cyiza muri Rock Entertainment tuzahita tukikugezaho mwibutse ukeneye kwamamaza uhamagara ku cyicaro gikuru cy'agasobanuye 0786 5683 1 iyo ni nimero y'akazi gusa nta nubwo ari nje uyitaba